Kuzuba nabigize intego rugaragara hata ni ingimbi nikundira amahoro Iruriro nyarwanda yanigawe inyamamare hose iraganje Umwawe yatuni demokrasi Igane bitano bitavangura Nimusho kigobo tulitera kuba Nizukezi kitubu nukitanile Nirusarika na makuza zisobitse inkera gutabara ya kanyandekwe Nirudasubira ni nkubito rutonoreshereza kurinda Iyo mparanira amahoro sinishinga amagambo Aditahuka yijwi ry'Abanyarwanda ivugira i Washington DC turi kuwa mbere ni tariki ya 7 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2020 muri kumwe na Serge Ndayizeye ntangire mbasuhuza nizira yuko mwagize weekend nziza nshimire comrade Axel Kanijabo mu biganiro byiza maze iminsi tugezaho kandi nshimire n'abandi bafatanyabikorwa abakomiseri abakoordinateri mu Rwanda bamaze iminsi badufasha na kuri aditahuka reka rero mbashimire ku by'umwihariko kandi nanone nizere ko bamwe mukomeje kugira ikiruhuko cyiza kuko ni umunsi w'abakozi uyu munsi hirya no hino rero bamwe mukamuri mu kiruhuko hano muri Leta Zunze Amerika na Canada turizera yuko mukomeje kunogerwa n'icyo kiruhuko ariko mukurikira n'ibiganiro bya radio itahuka dufite iki kuri uyu mugoroba inkuru ivugwa cyane nta yindi nishimutwa rya Paul Rusesabagina ejo mwarabyumvise kagavuga ati na gushimutwa kwabayeho ahubwo ati habaye nko kumushuka ati sibundi umuntu avuze ko yizanye byabitwaye iki ari magambo ntabwo ari mashya kuri nge kuko nari maze iminsi nyumva nyabwirwa nyakura nyine aho dukura amakuru mu bucukumbuzi bwacu itekinika rero komeje rero buri munsi baba biga uburyo bagomba gusobanura ikibazo cy'uburyo umunyapolitike Paul Rusesabagina ufatwa kandi nawe arabyivugira ati si nge wakijije abantu ahubwo Imana yaramfashije nkora ubutabazi nshoboye turaza kugaruka rwose ku kintu cy'ubutabazi cyangwa cy'uko ari hero ubona yuko ki badoringa Kagame kiramuderanje mu mutwe kumva avuga ngo bamugize hero izo za New York Times abo bamuhaye imidari ikintu cyitwa kuba Rusesabagina afatwa nk'intwari hano hanze akaba yarahawe imidari ibiri umudari yahawe na Perezida wa Zunze Amerika umudari yahawe na Rantos Foundation akaba yaragiraga platform zitandukanye avuga ibi ni ibintu rwose bitanejeje kaga nejo muri kira kiganda mwabonye ko yabigarutseho iby'ubutwari bwe agaruka ashimangira ati yarabarokiye muri Milikorine babivuga bamuvuguruza ibi turayimenyere n'amatekinika yagiye akorwa kandi n'ibimokorwa magingo ya nta gitangaza kirimo turaza kubishimangira tugaruka tureba hangaha impamvu ikintu cyuko Rusesabagina yaba yitijwe ko yafashe barabo muri Milikorine usibye ko batigeze yita ko yabarokoye wavuga yuko yakoze ubutabazi kimwe n'abandi ubwo yarashoboye turaza kwibukira ibyo yavuze mu mwaka 2006 nasiye muri archive ari byinshi na jembo na kugira ngo turefreshing memory zanyu cyangwa twongere tubibutse kuko barabubyumva uyu munsi bati ibi ni ibiki ko ntabyo twari tuzi ni dosiye imaze imyaka irenga 10 rero ihangayikishije kaga kiriya kibazo nabonye yaragitinze ejo cyane kireba n'ubutwari bwe kuko yumva yuko nta wundi arukwiye kuvugwa ko ari intwaro usibye kaga itsinda ry'abavoka bateganya kujya kuburanira Paul mu Rwanda ryaba rifite ibibazo bitewe n'uko u Rwanda rutabashaka ariko ku rundi ruhande mu Rwanda hari umwavoka bo bavuga ngo Rusesabagina yitiyemo ese bivuze iki ko ku ruhande rw'umuryango wa Paul Rusesabagina ndetse na Hotel Rwanda Foundation badakozwa ibyuriya mwavoka ibyo byose turaza kubireba turaza kwenda ku isaha ya nyuma turaza wenda gukomoza ku mwaka w'ubucamanza watangiye munsi aho kaga ngo yagaragaye kuri video watagaragaye byatunguye benshi rero kumva umwaka w'ubucamanza bundi utangizwa n'uriya mugabo akaba atabikoze icyo yakoze we uyu munsi nuko yigaragaje yakira chair cyangwa umwe mu bayobozi ba African Green Revolution Forum no mu Ethiopia ari kumwe na Kalibata Nyesi Kalibata niba nibuka akaba yabakire muri village urugwiro rero icyo batweretse n'amafoto bakibaza kuki atagiye muri muhango w'ubucamanza ahubwo akagaragaza ko ari kumwe n'uyu muyobozi wa African Green Revolution ndetse na madamu Kalibata abakira muri village urugwiro nyine agaragaza yuko ari mu kazi ke muri office muri iki kiganiro kuri mugoroba bandi kumwe n'umwe mu bavandimwe bo mu muryango wa Paul Rusesabagina akaba ari Jean Marie Vianney nkurikiye inka ngira ngo mbanze mwinjire muri sozaba ditahuka dutangire ikiganiro cyacu Comrade Jean Marie nkurikiye inka niba munyumva mwasuhuza abateze amatwi ibiganiro byacu murakoze bwana Serge ndagira ngo
mbivanye ku mutima n'ijwi ryanjye bwite n'ijwi ry'umuryango aka kanya mvugira shimire abanyarwanda ukuntu bagiye badufata mu mugongo muri ibi bihe bikomeye muri ibi bihe twacitsemo igikuba mbese muri ibi bihe bigaragara ko ari bimwe umuntu aba atiteguye ariko abanyarwanda aho bari hose hirya no hino bakomeje kudufasha kugarura ubuyanja mu muryango wacu ndetse no kudufasha kugira icyizere cy'ejo hazaza. Aba kandi mbasaba n'imbabazi kuko twatinze kugira ngo tugire icyo tubwira abanyarwanda cyane cyane abumva ururimi rw'Ikinyarwanda ku maradiyo abanyarwanda benshi bahuriraho atari ukubera ubushake buke ahubwo ari ukubera akazi kenshi twari turimo ngira ngo mbibutse ko hari n'ibyo twari tugihugiyemo byari bikiri mu rujijo mu rungabangabo tukibaza ibintu biragana hehe birava he noneho tuba ducecetse gatoya akaba wa mugani w'Ikinyarwanda uvuga ngo iyo ushaka gufata ikigoryi wigira igicucu kuko byatumye tumenya byinshi muri iyi minsi turi busangire n'abanyarwanda muri rusange turi busangire n'abakunzi ba demokarasi turi busangire n'abakunzi bakunda amahoro iwacu n'abanyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda n'abahoza u Rwanda ku mutima barushakira icyiza gusa uyu munsi sindi bwinjira mu by'amategeko kuko bifite abazayavugaho sindi bwinjire ndinjira mu muryango ne tuganire uko ikiganiro kiri bugende nifuzaga ko tuvuga ku bibazo by'umuryango n'iby'amategeko gatari kusininjira mu mategeko kuko bifite urwego binyuramo ubwo nagira ngo mbaze nshimire abanyarwanda uburyo badufashe n'abasinabiseguraho ko twatinze kuganira nabo murakoze ubwo mwanya wawe urakoze cyane Jean Marie Nkurikinka ndabyumva biragoye no kuvuga muri ibi bihe bitewe nuko nyine iyi nkuru y'incamugongo niko twayita inkuru y'agahinda kandi inkuru irimo terorisme gushimuta umuntu uyu munsi ukaba utangira kuvuga n'ibyo azavuga we ntacyo aratubwira twagiye mu rujijo wa mugani kubivuga ariko ku maradiyo hano kwitahuka nk'uko uyikurikira ubizi tugerageza gutanga amakuru tuvuga tuti aya ntabwo ateza umwuka muri muri societe tugerageza gutanga amakuru tuvuga tuti aya ngaya twayacukumbuye ni nayo mpamvu gutinda kwacu wa mugani haba arimo gutohoza kugira ngo turebe neza niba koko atari gusa rumazi cyangwa ibi watugiye kubwira abanyarwanda tujye tubanza twitonde dufate umwanya dusesengure. Iyi nkuru yamenyekanye cyane kuva Paul Rusesabagina nyine abura ibirengero twabibonye ubwo nyine leta y'agatsiko yamugezaga imbere y'abanyarwanda abantu baravuga bati bigenze bite ko Paul agaragajwe ari i Kigali byagenze bite amatelefone aracicikana turahamagara hirya no hino duterefona abantu ku isi San Antonio duterefona i Buruseli duterefona he kugira ngo tumenye inkuru y'imvano nyine yuko Paul yaba yarageze mu Rwanda. Wowe uri ku rwego rw'umuryango hari ibyo wenda muganira mu muryango muri famiye twinjira ahangaha nagira ngo wenda nkubaze nti visite ya Paul Rusesabagina guturuka San Antonio kugera i Dubai mwari muyizi Jean Marie Nkurikinka niba mwari muyizi mwamenye ryari ko Paul atakiri ku butaka bwa Dubai ahubwo ari i Kigali mu Rwanda? Umva mu by'ukuri urugendo rwe aho yari yerekeje urumva ntabwo ingendo zose umutware w'umuryango azibwira abantu bose babonetse cyane cyane buriya batazi Rusesabagina ni umuntu ukunda gukora ibintu bye ku murongo ariko icyo nakubwira cyo umugore we n'abana be bari babizi abana be direct bari babizi noneho telefone ya nyuma bayifashe mu byo kuwa kane ariko kuwa kane sinibuka itariki neza cyangwa kuwa gatanu ubundi baramushakisha baramubura urabona umubyeyi yahuye n'ikibazo nk'icyo ndavuga umudamu we ntabwo ari ukunda guca igikuba ariko abiganira na bamwe mu muryango avuga ati ko ntari kumuhamagara ngo mufatishe bite noneho mu gihe tugivuga tuti dushakishe tugiye kumva tubona bamushimuse baramwerekana i Kigali.
ibyo rero nibyo ngira ngo hanga hagati n'abanyarwanda bunze harimo sinzi niba ngiye kwihuta mu bibazo byawe twebwe nk'umuryango twemera ko gusesa abagina yashimuswe ibyo abavuga ibyo bya perezida wa repubulika avuga ngo ahangaha nibyo mu kanya nababwiye nti hari igihe wigira igicucu kugira ngo ufate ikigoryi twatsinze gatoya kugira ngo dusobanukirwe n'ibintu ngiye kubabwira byahise muri iki cyumweru bitatu uwo munsi bamwerekana kushimuta babivuga umuvugizi wa Rwanda Investigation Bureau cyangwa se ikigo cy'igihugu gishinzwe investigation cyangwa iperereza cyavuze ko Rusesa Bagina bamufashe kuri mandadare international cyangwa se urupapuro rutabanje muri yombi mpuzamahanga ngo bifashijwemo n'amahanga icyo ni kimwe nicyo umuvugizi wa RIB yavuze icya kabiri n'icyo perezida wa repubulika yavuze yivugiye yuko ngo yaba yarizanye cyangwa baramushutse ahangaha biravuguruza ibya mbere ntabwo perezida wa repubulika yahuje na wa muvugizi wa RIB ndetse ahangaha nibyo nirindaga mu kanya tuvuga ko dufite abanyamategeko nubwo nicyo ndi bubabwire mu kanya ndi bubabasomere abatabazi mbabwire n'uriya munyamategeko David ngo niba aruganize turagira icyo tumuvugaho nawe ni uko ngira ngo nce ku mayange kubera n'igihe na gahunda ubwo ahangaha niho harimo ikibazo kuko niho herekanamo byashimutwa ndetse rimwe na rimwe dushobora kuririraho nk'umuryango tukaba twakwemeza ko n'iryo shimutwa ishobora kuba ryaragendanye n'ibyo byabwenge cyangwa kwangiza umuntu mu mutwe cyangwa ku mubiri kuko uko tumuzi nk'umubyeyi wacu ntabwo yakwerekezwa mu Rwanda kandi namwe murabibona muri bubisubireho ikindi cya gatatu uyu munsi uhagarariye ngo umuvugizi niba ari uwitwa koroneri ngo niba ari sekereteri Jano koroneri Jano yavuze ko Rusesa Bagina yizanye urumva ko bamufatira ku kibazo ariko Jean Marie utanakomeza naho ngenda kubwira ko kuva ku wa mbere niba aribwo twibuka bagaragaza Rusesa Bagina iyo verisiyo yuko yizanye nahise nyibwirwa kandi sindi buvuge network yaho nkura makuru ariko iyi verisiyo iri kuvugwa nayimenye hashize icyumweru bavuga bati twamufatiye Kanombe yarizanye mwakomeza aho ngaho ndagira ngo nshimangire ko atari gishya kuri njyewe nabimenye bikimara kuba mpamagara i Rwanda ubwo nyine nanjye nagira ngo muzi ibyo binyoma bitatu umuntu uzi ubwenge ukurikirana abashe kubihuza umubwira ukuntu umuntu umwe ahubwo ibi ngibi byo kwizana Serge nubwo nirinze ko tujya mu mategeko bo ngendeye no ku byo leta ya Dubai yavuze ko Rusesa Bagina nta mandadare afite ahubwo aba bantu baramushimuse nubwo bamuregaga wenda mu magambo bakwishyura nta mandadare yari afite kuko yaza kuba yifite Dubai bibizi ibi bihugu tubamo biba bibizi ndetse ni n'umuntu perezida yaza kuba yarayibonye aba yarahamagaye umuryango akaduhamagara agahamagara abana agahamagara n'umudamu akabimubwira ati hari ikibazo kiriho ikindi kireza ibyo byose afite abavoka be basanzwe bazi iki kibazo ntacyo bazi noneho rero ikindi kinakubwiraga kugira ngo mbihuze ahubwo uyu nguyu n'aba ngabo bavuze ko yizanye nubwo perezida Kaga we ya bo barashaka kugira ngo base n'abamuvuguruza gato ahubwo babihuze n'amategeko kuko mu mategeko ntabwo amategeko yemera ko biriya shimuta ejo yavugaga kidnapping ko ashobora kuba hari abayemo gushimuta cyangwa se ko yaba yaraje kuri mandadare bamukoreye ngo ku bufatanye n'amahanga kuko bazi ko ntabwo bakoze bari gufingatsinda ibintu aka kanya kugira ngo barebe ko barihuza n'amategeko baramutse babeshye ko yizanye ariko twe nk'umuryango icyo duhagazeho ni uko yashimuswe ntabwo yizanye murakoze urakoze cyane Jean Marie nibyo kuko nk'uko nabikubwiraga hashize icyumweru turi ku wa mbere uyu munsi bamwerekanye ku wa mbere icyumweru gishize
kandi verisha yuko yizanye nahise nyibwirwa mu byumvirizo dushakisha amakuru nkibaza ukuntu Polo yakwijyana mu Rwanda ariko wabonye ko nibyo ejo kaga yashatse kumvikana cyati sibundi wava ko yizanye bya bitwaye iki ibyo jano yakoze uyu munsi turaza kubigarukaho wenda Komrade Rusagara nawe ari ku rundi ruhande araza wenda guhamagara mu kiganiro ndizera ko neza amatwi aze kutwunganira ku byavuzwe na Jano ko we ni umunyamategeko asesengura inkuru akurikije amategeko ntabwo agenda gusa bitewe n'ibyivugwa ariko kuba Kagame ejo yaratinyutse akavuga ngo Rusesa bagenda afite amaraso mu biganza afite amagambo afite ibyo agomba kubazwa bagenzi banjye bareba biganiro simbigarukaho cyane ariko nanjye nagira icyo mbiheraho duhera ngaha iyo kaga ashinja ko Rusesa bagenda afite amaraso mu biganza Rusesa bagenda niwe wagaritse imbaga y'abanyarwanda mu Rwanda niwe wagiye mu karere atsinda abanyarwanda n'abakongomani miliyoni hariya ziri hariya gutinya ati ngo afite amaraso mu biganza Jean Marie nangira ngo wenda ubanze umbwire uko bakirira mvugo y'umuvandimwe mu muryango ushinjwa kuba afite amaraso mu biganza ririya jambo rinaryo abanyarwanda baharayitinze cyane kubona Kagame atiyuka ati Paul afite amaraso Paul Rusesa bagenda afite amaraso mu biganza mu kinyarwanda Serge Mbabarire nkunda gucira inyarwanda mu kinyarwanda baravuga ngo uruvuga nyemerera wenda kubatumba ikiganiro cy'ejo dukoreshe audio kugira ngo bijye kuri record biba byizi abantu babyimviye na nyiri kubivuga byazagisubiza baba hari abamukoresha bibura muri Amerika bahehe abo ngabo iyo bigeze aho ngabo ibyo bamufasha cyangwa ibyo bagera bate ni ibyo kwita amazina ibitangaza ibyo ntacyo bitwaye ariko ibyo kwica abanyarwanda kubabuza amahoro amaraso y'abanyarwanda afite ku ntoki ze kubera ibyakozwe n'iyo mitwe navugaga ibyo ngibyo ni ibigomba gusubizwa byanze bikunze icya gatatu nashaka kuvuga mbere yuko njya kugakomeza ni hari ikindi cya gatatu kivuze ngo ariko yageze hano ati nari gukibaza rwose ubwo ndagira ngo mbisubirire hamwe hanyuma yageze hano ati ubu ni ikindi kibazo ariko igisubizo cyacyo cyoroshye bizamenyekana uko yageze hano ariko banabwira n'abantu ko ariwe wanizanye urubanza rwaba ruri hehe rwaba ruri kuri nde ushobora kwizana ubishaka uzi n'icyo ukora icyo ari cyo ushobora kwizana wabeshywe ukisanga hano ubu icyaha nicyo kubeshya gusa ntabwo ari ikindi kibazo kuko kuva aho yavuye kugenda agera hano nta cyaha kiza gikorwa hagati aho ngaho na kimwe abashakisha rero urumva bavuye ku cya mbere izina ritari irye bamwise bamugira igitangaza bamugira ibyo yuko yinyibiye nta kibazo hagati aho bamuhindura ikindi bakomeje your excellency bakomeje kumufata as a hero hari ikibazo mubifiteho kuri bo nibyo navuze ko nibyo nta kibazo ufite ibyo ni impaka abantu bazajya bakerekana uko ari hero abandi bakerekana ko atari we izo mpaka zakomeza kugeza igihe nawe azasazira ntibikuraho ubutabera ibyo ntacyo bintwaye yewe igifite ubutabera ni icyo hagati aho ibikorwa yagiyemo kumara kugera mu myaka icumi agambanira u Rwanda yica abanyarwanda iyi mitwe yose yitwa ko ayobora Bwana Jean Marie uramwumva kaga hano byabaye ngombwa kungarura rino jambo kubera ko ejo babiganiye bagenzi banjye ariko tujye tuvuga ibintu tunabishimange turebe Kagame hano arashinja Rusesa bagina ko afite amaraso mu biganza mwe nk'umuryango mubibona mute mubwire icyo abanyarwanda bateze amatwi kino kiganiro cyane cyane kuri akizasiyo nk'izi Paul Kagame ati Paul Rusesa bagira afite amaraso mu biganza ariko kubazi ndumva kubazi Bwana Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda nta gitangaza kirimo kuko mu kinyarwanda baravuga ngo uruvuga nyiragore ntirubura kugoragora kubona atinyuka ndakumenyesha ko uriya mugabo Rusesa bagina
hani imbunda yari yatunga mu buzima bwe kuva yavukiye hani yari yanayikoraho nta n'umuntu n'umwe yari yagambanira kandi we imirimo ye yakoze irabigaragaza icyo ni cyo ngira ngo ngaragare igihe abandi bihishaga muri 94 bagaragaza ubutwari batagaragaza ubutwari bamwe bagaragaza ubugwari yaragaragaye amaze kugaragara afite abantu turi bubigereho nabo mu kanya afite abantu nibura berekana ko ibiganza bye byera ahubwo biriya bintu bya Kagame byo kugira ngo none se igihe yumva ari diskuru y'umwe rusesa abagena avuga ati abo babaye ngombwa ko dukura twara bacyacuye abandi turabara ari na diskuru y'umwe yigeze ajya mu rusesa abagena ihamagarira abantu atinyuka akababwira ngo kuki mutabica ahubwo burya akabaye twende n'ikoga niyo koze kigacya niyo gakeye kigashira kunuka Kagame yamye yica arica azarinda ajya mu kuzima cyica ku buryo arota yica kandi ahari n'umuzimu we narajya mu kuzimu uzagora kurote wica ntagafata uburibwe ngo abwitirire abandi gusesa abagena ibyo by'ubuhero nabyo mbigarukeho ibyo bavuga ko ari hero ntabyo yiyise kuri disikuru ze muzabyumva nk'uko ahereka rubivuga gusesa abagena yavuga ko yakoze ibyo yashoboraga gukora nk'uko undi munyarwanda w'umunyamutima uwo ari we wese yabikoze mu rwego yari ariho kuko iyo hataba abanyarwanda nka rusesa abagena nta n'umwe wararokoka we rero yarabigaragaje ikibazo nk'uko nawe wakivuze nk'uko n'abandi bose babivuga n'uko babivuga ikibazo aho kiri perezida w'u Rwanda ashaka ko u Rwanda rungana na rwitwa Kagame bavuga ko u Rwanda rwahawe ibikombe bakumva ko ari Kagame wahaye ibikombe akumva ko nta wundi muntu n'umwe washimwa n'amahanga icyo ni cyo kintu tubona nk'umuryango ni cyo kintu twemeza ni cyo kintu tureba kandi si umuryango gusa icyo kintu koko se nk'ubu iyo utinyuka ukavuga ngo rusesa abagena afite uri Kagame ni nk'uko shitani yajya gucira urubanza Yesu tekereza shitani wica shitani uteza ibibazo agiye gushinja Yesu cyangwa Yesu cyangwa Muhammad akavuga ngo aba nibo basekiye mu isi murumva urumva w'isi yabigana ibyo rero twe n'umuryango ntabwo tubitindaho kuko Kagame ahubwo kugira ngo ubwire n'abanyarwanda ikintu kimwe batari bazi Kagame yikanze rusesa abagena kuva 94 yaramuhamagaye rimwe baratemberana na muganira undi aramwihorera ashaka no kumushyira muri guverinoma undi aranga 95 bamuteza bicanyi nibyo mubwira ko gafite kateretswe n'Imana kadahungabanywa n'umuyaga bamusanzwe mu nzu bararasa isasu rifata ikibambasi umumajoro wari uyoboye aho yarari kuri diplomati icyo gihe kakana karashe isasu bigabira byabaye kuri Kayumba ijya kabiri imbunda yaranzuye rusesa abagena aramufata ahamagara umukuru wabo aje aramubwira ati manager that was the toy akakana ni kazi kurasa iyo kamenya kurasa si uku biba byagenze ako kana barakajyanye barakica kubera iki Kagame ibyo yashakaga muri rusesa abagena ibyo yari yizeye si byo yabonye abatazi rusesa abagena ni umuntu wemera no kuba yarwanira ukuri yemera kugeza apfuye kugira ngo mbibwire abanyarwanda ibyo yatangiye gukora ibyo bari muri ya muco ndabibabwira mu kanya mbigarutse ku by'abavoka n'ibiki ubwo se nari nabigiraho ndaje mbabwira ko ibyo yemera yakwemera none se yagiye muri politiki se kuko arinda yarabuze icyambye cyangwa yavugaga ati ndashaka kuramuka iyo myanya Kagame nta gihe atamutumyeho bamwe mu bayobozi bari mu Rwanda n'ubu barabizi ngo ari no mu buhungiro bwana manager amaze kuba 95 nibwo yavunze na 5 hari rangira bwana manager usibye umwanya wa perezida wa Repubulika wonyine tubwira undi mwanya wifuza muri iki gihugu zitunguye yarabyanze avuga ati mission yanjye ntabwo irarangira mission yanjye ni ukuvugira abarengana niko yafashe igihe nyuma y'igihe gitoya atangira gushyira ku karubanda buriya butegetsi nubaho ari
umubiri urababaye ariko umutima n'umutwe biri ku kazi kandi bitinde bitewe uko kuri kuzajya ahagaragara. Urakoze. Urakoze cyane Jean-Marie, turaza kubigarukaho kuko ndabizi njyewe Rusesabagina twarahuye twaraganiriye, ntabwo rero ndavuga umuntu nzi uko atekereza kandi no muri politiki ndamuzi, ibyo byose ndabizi mu buhamya yagiye aduha muri za conference, ntabwo ari bishya kuri njye ariko ku Banyarwanda n'ababyumva baraza kubyumva ko mbafite igice cy'ubuhamya, wenda tuza kugarukaho tureba Rusesabagina ni muntu ki kubimuvugwaho cyangwa ibyabaye muri mirikore turaza kubigarukaho. Turacyara ahangaha ishimutwa rya Paul mu ejo bundi kuwa mbere w'icyumweru gishize, abakurikiye wenda za slide dushyira ku mbuga nkoranyambaga mwabonye yuko indege imutwara yahagurutse i Dubai isaa 6:55 igera i Kigali isaa 10:50 za mu gitondo, ihita yahaguruka ijya mu Bugereki aho yerekeje. Ubwo wenda ndabwira wenda kubadakurikira Facebook cya Twitter zanjye, twagerageje gushyiraho ayo maslide tugaragaza uko vore yahagurutse, ubwo byahagurutse 6:55 PM UTC, ndetse ubwo bivuze ko ari 6:55 z'ijoro ku isaha Dubai igera i Kigali isaa 10:50 za mu gitondo. Ibyo bita plan de vore nabyo turabifite muri done zacu, nuko tudafite umwanya wenda kugira ngo dushyireho izo slide, ariko indege ihaguruka ifite plan de vore igahaguruka ikagenda ikajya i Kigali. Iyi ndege nk'uko mubibona wenda bamwe batabikurikiye, Nshimire de Rwanda ni wakoze akazi, Mark Matabaro wakoze akazi cyane kuko twari twaranayibuze, twashakira ahantu hose turaheba tuza kubona nyine we abigezeho, kandi tumushimire kuri effort. Tujye duherekanye n'amakuru wenda mu banyamakuru kugira ngo tujye dutanga izo credit kubagerageje kugira ngo biboneke. Twari twagerageje indege kubasa nkaho bagendaga wenda bayihindurira za tawa bayihisha, biriya Kagame avuga rero ati twaramushutse azanatubwira n'ukuntu yamubukingiye n'indege, bakaba bamushutse bakamubukingira n'indege ikamugeza i Kigali mu Rwanda. Kageje yabigarutse ati ntabwo twamushimuse ahubwo habayeho kumubeshya. Bivuze iki? Ndagira ngo numve icyo ubitekerezaho. I don't know what you have introduced, whether it's either kidnap or hoodwink or tricked. Well, first of all, let me eliminate the one of kidnapped. That was not the case. Rusesabagina will attest to that himself. There was no kidnap, there was no any wrongdoing in the process of his getting here. He got here on the basis of what he believed and wanted to do, and he found it's like dialing, you are calling a number, you want to get in touch with somebody and you find you have called the wrong number. That's how it happened. So there was no kidnap. There was, it was actually flawless from what I had when I asked the people who got involved, the institutions responsible for that in our country for dealing with such a cases. It seems it was without a flaw. Ngaye nguko rero nagira ngo mbibutse uko yabisobanuye ejo, kumva Rusesabagina yakwitegera indege ku bushake bwe, ku byiringiro bye, ku myemerere ye, akigeza i Kanombe ku kibuga Kigali International Airport cyangwa agiye gukora yibanda kuri bamwe, nabwo bazatubwira ko yibukingiye hoteli akijyana muri Radisson Blue akirazayo wenda ijoro rimwe cyangwa amajoro abiri. Ibyo wenda ntabwo urabitubwira, ariko nabyo wenda tuzagira tubimenye, ukuri kuzamenyekana. Bisa nkaho Kagame ashimangira ko ibintu byose byagenze ku bushake bwa Rusesabagina, ku byemezo bya Rusesabagina, we yisanga mu Rwanda, bo nta ruhare babigizemo. Aremera ko ikosa bakoze ari ukumubeshya, ariko ibindi bisa nkaho ari volonte ya Rusesabagina yabikoze kwizana akigeza mu Rwanda. Bazanatubwira ko ari wo bookinze hoteli yirajemo cyangwa aho bamwakiriye ako nagaciyemo wenda kuba ntabwo barabivuga, ariko amakuru niko bitubwira. Jean-Marie, bivuze iki kuba Kagame ashimangira ati yarizanye ku giti cye? Nta gihe atabeshya, ibyo ntabwo tubitindaho nk'umuryango. Nababwiye ko mvuga iby'umuryango, turi mu muryango, icyo tuzi ni uko habayemo gushimuta,
ndetse tukaba dufitiye n'ubwoba cyane bw'ubuzima bw'umubyeyi wacu ushobora kuba yarangijwe kuko ntabwo nta na rimwe yigeze kwivugira ubwe ko adashobora gushyikirana na Kagame ngira ngo ibyo biriho kubera ko Kagame ajejeta amaraso mu biganza bye kandi koko ntabwo wafata ibara ry'umukara ngo rihuze n'ibara ry'umweru bishoboke ntabwo rero turi nk'umuryango ibyo bintu haba twebwe twemera ko ikintu cyabaye ari ubushimutwa ahubwo ibyo ngibyo azadufashe asubiza mu mategeko nawe Kagame cyangwa perezida w'igihugu afite abazaza bamusubiriza azatubwire ni buryo ki bamushutse kuko kumushuka kuko ntajya yatangiye ni nk'uko nababwiye yatangiye 94 mushuka yari yaramunaniye ahubwo noneho twamusaba mu buhangange bwe no kutagira ibanga azatubwire n'uburyo yamushutse n'uburyo yabigezeho rero nk'umuryango ntabwo ninjira ku mirenzi ibi ndagira ngo mbabwire yuko icyo tuzi kandi twemera duhagazeho ni uko habayeho ishimutwa hatabayeho gushyikirana cyangwa ngo habemo kwizana ubwo wakwirota serije k'umuntu ajya arota apfa uzi iyo umuntu yarota apfa wajya mu menyo ya rugamba uyu umwicanyi ubanza amacumu wamujya mu maso ubishaka no oya ibyo ntabwo ari byo nongere mbwira abatwumva yuko abanze gusesa abagina baramuzi bazi ko iyo yavuze ikintu yemera icyo yavuze yajyaga ducira umugani kera turi abana ngo jya umenya ko ngo niba ushaka kuba umugabo ntuzahindukire ku ijambo aho guhindukira ku ijambo uzahindukire ku buriri ibyo rero bavuga bindi binyubanye n'ukuri n'icyo cyemezo cyacu ntanubwo ndi bubitindeho kuko umuryango nuko tubizi kugeza uyu munsi ahubwo icyo dushaka kugira ngo tumenye ni uburyo bakoresheje bwo kugira ngo niba baranamushutse tubumenye ni buryo ki bakoresheje none Jean Marie ugifite ijambo aho nyine kuba Kagame ashimangira ko bamushutse ni imwe murerema zikomeye twashingiraho ko ari evidence ntakuka ariko wowe washaka kugaragaza yuko nta kosa wenda ryaba ryarishwe nta n'itegeko ryaba ryarishwe ku rwego rw'amategeko mpuzamahanga nakomeje kubona mu kanya bamwe bandika mu rwego rw'amategeko nyine bagaragaza bati bino bintu biteye ikibazo kuba dufite statement zigera kuri eshatu z'ubuyobozi bw'igihugu dufite ku ikubitiro ku wa mbere twabonye umuvugizi wa ribe mu rwego rw'amategeko avuga uko yango yafashwe mu bufatanye bw'ibihugu bitandukanye tubonye kaga eja tubwira ati twaramushutse ati ni nko kudawuringa wrong numbers cyangwa gutelefona telefone wibeke uyu munsi tubonye Jano wagaruka agerageza kugaragaza uko babigenje ariko style cyangwa navuga ko barakomeza gushyira urujijo mu bantu bagerageza kurwana n'iki kibazo gisa nkaho kimaze kubakomerana bwana Jean Marie nge niko mbibona kuba dufite statement eshatu mu gihe cy'icyumweru turemere yande twemereye mwe nk'umuryango mwemere yande ni ya Kagame ngeka ku mwarimu kwemera njyewe rero reka nkubwire statement twemera statement twemera muri izi zaba zose nta nimwe turi kwemera ariko harimo ibyo ari n'abo duhuza gatoya uyu nguyu wanyuma we uyu wanyuma wavuze yuko yiza Jeanne yitwa Colonel uwe ari kuko iyi kese igeze ahantu nabi batesha umutwe we rero arareba agasanga first of all nahera kuri kiriya cya mbere cyo kuvuga yuko uriya wa ribu ibyo murangira yavuze yuko hari mandadare ingo n'ubufatanye n'amahanga nta mandadare bakoze icyo ni kimwe uyu wa nyuma rero we ari mu gushaka kugorora kuko biramutse bigaragaye ko Rusesa Abagina yizanye nyemera nkuru kwe gato Jean Marie ntabwo ari ukuvuga ko tutemeranywa mandadare internationale kuba irahari wenda ntihabwa agaciro kuba Dubai itakira mu bikorwa ntabwo bivuze ko idahari sinzi niba tuvuga ururimi rumwanga ahangaha icyo ngira ngo mubwire ahangaha tugomba wenda kugira ngo tugire ururimi rumwe niba warabonye iby'umuvugizi wa nuve yatanze kuri wa leta ya Dubai nibyo tugenderaho nibyo nshaka kugenderaho wa leta ya Dubai avuga ko nta mandadare Rusesa Abagina yari afite nawe yarabivuze kuri CNN sinzi niba ari ibintu dukurikirana noneho rero icyo nshaka kuvuga jyewe ahangaha kugira ngo yumve n'abanyarwanda bacyumve wenda turahuza ibyo uvuga turahuza n'abanyarwanda turahuza ahubwo iyi kesi iri mu kubagonga kuko
ibi bavuga ko hari ubufatanye bw'amahanga no ubufatanye bw'amahanga bazabwerekana nibyo nakubwira ko je ntashaka kujya mu mategeko bifite abanyamategeko bazabijyamo ikindi kintu nshaka kukubwira niba hazamo kidnapping buriya ugiye mu mategeko na kagamara yishinja kuko muri kidnapping cyangwa se ubushimusi hazamo n'ubuhemu bwo gushukana iyo ni ingingo imwe ibyerekana imwe mu biyigize biriya rero uyu nguyu uvuga ko yizanye wari mu gushaka turi kumvikana Serge n'abandi babyumva ahubwo wende uburyo bwo kubisobanura nibwo butandukanye ahubwo uyu nguyu wavuze wari mu gushaka kugarura kugorora amategeko kuko muri yavuze bwa mbere kugira ngo azapruve ko harimo ubufatanye n'amahanga bizamugora kuko cyane cyane ko na Dubai ivuga iti ntabwo ari twe twamutanze ibyo ngibyo byo ni ko umuryango tubibona twe bicyo twemera ni kimwe nuko yashimuye None Jamari tukiri hano nyine kuri position y'umuryango hari itsinda ry'abavoka muvuga yuko mwatoranyije nk'umuryango Famille Rusesabagina ndetse na Fondation Hotel Rwanda Rusesabagina bihagaze bite magingwa ya ko turimo gusoma mu nyamakuru cyangwa ku mablog atandukanye ko itsinda ry'abavoka bagera kuri 7 baba barakumiriwe kujya mu Rwanda kunganira umuvandimwe wanyu ahubwo tukabona umwavoka w'igitangaza mu Rwanda avuga ati Rusesabagina yarebye CV yanjye ampitamo yumva yuko ari njye wamwunganira reka twinjire rero hangaha kuri itsinda ry'abavoka mwe muvuga ko aribo mwifuza ko bajya kunganira Rusesabagina ariko bikaba bikomeje kuba imbogamizi kuba bajya i Kigali mu Rwanda biriya ngira ngo mbivuge ahubwo mbivuge nivuye inyuma n'abatarabyumva babyumve kugeza uyu munsi nk'umuryango uriya munganizi witwa David Ngoruganizi ntabwo tumwemera na gato kuko ubuzima Rusesabagina arimo kugira ngo afate umwavoka agomba kuvugana n'umuryango kuko tuzi ko aho ari ubu ngubu kugira ngo yifatire ibyemezo agomba kubanza kumvikana n'umuryango kandi nagira ngo mbwire abanyarwanda aho bari hose ku isi hirya no hino kugeza uyu munsi ntawo mu muryango wa Rusesabagina yabo umufasha we cyangwa abana be cyangwa n'abandi bavandimwe bo ku mpande wari wamuciye igere ntabwo rero uriya mwunganizi wa Rusesabagina tuzi twebwe dufite amakuru kuko uko bakurikira natwe niko dukurikira uriya ni double agent ni umukozi wa leta ni umukozi wa DMI akorera DMI twe rero ntabwo tumushaka rwose yumve ko aho aratuje natwe tutamushaka nk'umunyamategeko wunganira umubyeyi wacu cyangwa umuvandimwe wacu dufite abavoka wenda hari ushobora kuba atabumvise mfite urutonde rwabo hano turabavuga ubwo ngubwo nibiba ngombwa twebwe icyo twemeza ibyuriya azakora bizabipfa busa kuko tuzakurikiza n'amategeko interinasiyonali nibiba ngombwa kuko kugeza igihe umubyeyi wacu cyangwa umuvandimwe wacu azahabwa ubutabera ahagarariwe cyangwa yunganirwa n'abo dushaka u Rwanda rutubabare ntabwo ari bo ruzabahemba kandi Rusesabagina nk'uko nabikubwiraga icyo ni icyemezo cy'umuryango wa mugari we uziguye n'umuryango mugari ufatanije na Hotel Rwanda ndetse n'inshuti za Rusesabagina bifuje ko tubivuge nongere mbishimangire Ruganizi ntabwo ari umuroya wa Rusesabagina ntabwo ari umwunganizi wa Rusesabagina icyo cyo bacyumve ku mugaragaro tubivuze twivuye inyuma na Hotel Rwanda Foundation Rusesabagina Hotel Rwanda Foundation nayo yashyize iryo tangazo ku mugaragaro ndetse n'abanyamakuru nawe ndumva rifite abantu bose ryamaze kujya ku mugaragaro ubwo rero ahubwo nabagira inama kuko ni nka bya bindi ng'umukobwa wabuze umuranga ngo yaheze mwa nyina uriya atangiye kwiyamamaza ubundi nta n'umwavoka ujya kumugaragara we ku giti cye ngo agaragaze ibigwi bye aratega imirimo ye ikagaragazwa n'abandi ntabwo ari we wenyine ugomba kujya kwiyamamaza ibyo yavuganye na Rusesabagina kugeza uyu munsi twebwe tuzi ko nta muntu n'umwe baravugana mu muryango ngo bajye inama y'umuroyo izamuburanira kuko hari byinshi cyane tugikeneye kumenya murakoze urakoze cyane hari bamwe barimo kunyandikira ibitekerezo byabo hari nk'umbwiye ati Serge ko banditse ko uyu munsi ko yavuganye n'umuryango we na ambasaderi w'ababirigi question mark
ntabyo nzi kubarimo kunyandikira kuri YouTube mwanyandikira mu kamana linke wenda jamaraza kugira icyo bivuga ariko ntabwo byabatangaza bya tekinika rya gatsiko mu gihe tukiri hano wenda kubirebana n'abanyamategeko bagera kuri barindwi umuryango ndetse na fondasiyo yose twagina bifuza ko ari bubunganira umukiriya cyangwa umuvandimwe wanyu nagira ngo jamari niba ufite urutonde wenda ndarukira nanga kuri slide barubone urutonde n'amazina niba aricyo wabivuga kuri abo bavuka banyu cyangwa ba ekipe bagomba gukorana bagomba kujya kungana rusese bagina mubona biterwa n'iki kuba leta y'urwanda itifuza ko bajyayo harimo nyine kuko urabona ba igituma batamushaka kugira ngo mbaze mere ku cyo waruhereyeho igituma batamushaka ni ibintu byumvikana uriya nababwiye ko korera demai ni umukozi wa leta n'ubwo demai ni ukuvuga ibiro bishinzwe iperereza hari niko babivuga ni ukuvuga ko ari bakorera akitwa n'umwavoka ni ukugira ngo agende akora ibyo ashaka amurohe mu mutego ubwo rero igituma batabashaka kugira ngo musubize neza igituma abangaba ngiye kukubwira batabashaka ni uko bazi ko ari abacamanza b'umwuga abacamanza bari iwacu barahari b'umwuga rwose nubwo ngubwo umwe muri bo ndamubabwira mu kanya tuzi ko harimo ab'umwuga hakabamo abacamanza b'umwuga hakabamo n'abacamanza tuzi bakorera demai nk'uko uriya mucamanza w'umwavoka umuroya akorera demai abacamanza rero dufite cyangwa se abavoka batwunganira muri ruriya rubanza ku mugaragaro kugira ngo mbavuge harimo umunyarwanda Gatera Gashabana hakabamo Katie Gibson uturuka muri Australia hakabamo Jared Genfer uturuka muri Amerika hakabamo Brian Tonick uturuka muri Amerika hakabamo Vincent Larica uturuka mu Bubiligi hakabamo Philip Laroche uturuka muri Canada na Peter Robinson baturuka uturuka muri Amerika ngabo ko ari barindwi ubwo ngubwo nibaramuka babanze bazatubwira impamvu babanga ubwo nicyo bigaragara noneho rero kubyo bavugaga ngo uyu munsi rusese bagina yavuganye n'umuryango we ndagira ngo bamwiyeshe ko icyo ngicyo ari ikinyoma kidafite ishingiro ni tekinika n'isanzwe ibyo ntabwo nshaka no kubyinjiramo kuko burya ngo ntawubaza amenyo y'inkoko areba umunwa kwizera yuko mu Rwanda bavuga ikinyoma buri gihe bahora bavuga ibinyoma nta muntu n'umwe wo mu muryango we yaba umufasha we yaba abana be direct yaba abavandimwe ku mpande yaba n'ishuti nta muntu n'umwe uzi ubuzima uriya mubyeyi ariho kuva bamwerekana muri ribu amakuru duheruka nayo ntayandi ibindi bavuga ngo yavuganye n'itangazamakuru none se umuntu bamwemerera kuvugana n'itangazamakuru atavuganye n'umuryango we aho nabonye bavuga ubushize ashima ngo niwe wamwise no none umuntu avugana n'itangazamakuru adafite na access ikindi twababwiye telefone ye iri online umuntu arayireba n'ubundi bari kuyikurikira bivuze yuko bari mu gukora ibyo bashaka ahubwo namwe mwitonde abantu bashobora no gukoresha amatelefone y'ibabeshya icyo kintu kiriho turagira ngo tukibabwire telefone ye bari kuyikoresha ntabwo umuryango we wari wamuvugisha n'umunsi wowe icyo kintu umunyarwanda wese aho ari n'inshuti y'u Rwanda ivuga ikinyarwanda ndagira ngo mbabwire ko nta muntu n'umwe mu muryango we wari wavugana nawe kuva ku wa kane ari i Dubai kugeza uyu munsi murakoze urakoze cyane Jamari egera rinyawe bamwe barambwira ko amajwi yawe bayi nkajya kure mukanya ndagaruka numva uko bimeze mu nyemerere gato nakire umunyamategeko Maitre Ignace Rusagara ndifuza wenda ko arawe yatwunganira cyane cyane ku birebana n'amategeko hano kugira ngo dushimangire ingingo turimo kuganiraho Comrade Ignace Rusagara ariwe munyumva ikaze musezera ditabuka urakoze cyane Serge ndagushimiye ko umpaye ikaze muri studio kandi ndanakuramukije ndamukije na Jean-Marie kandi ngira ngo Jean-Marie mukomeze nk'umuryango wabuze umuvandimwe wabuze umubyeyi mubwire ngo yihangane kandi bakomere
kandi mubwire ko icyo mbyukuri ari ikibazo dusangiye nkatwe abantu twese duharanira ko ibintu mu Rwanda bihinduka kandi ibyo duharanira ko bihinduka nta bindi ni nkabiriya birimo bikorerwa RCS abagina nibyo ngibyo n'uwo dushaka ko bihinduka nibakomere nk'umuryango ariko bamenye ko twese tubari nyuma kandi ko icyo RCS abagina yahuye nacyo natwe twese twahuye nacyo urakoze Serge urakoze cyane Maître Rusagara usanze nganira nyine na Comrade Nkurikiyinka Jambari nawe turebera hamwe ibimaze iminsi bivugwa nibwo bwa mbere nyine nk'umuryango wagira icyo uvutangaza kuko abantu bibazaga ati umuryango kucecetse cyane ariko Nkurikiyinka nk'uko yabivuze ati ndavuga ku rwego rw'umuryango sinjya mu rwego rw'amategeko cyane niyo mpamvu nifuje wenda ko uzamo nk'umunyamategeko utubwire wowe mpamvu urimo kubona hari ukwivuguruza cyane hagati nabyita nk'iki y'inzego z'ubutegetsi mu Rwanda tumaze kubona statement cyangwa amagambo avuzwe n'umukuru w'igihugu burya abari amagambo agomba kubakirwaho muri libe tumaze kubona version ebyiri hari n'iya Kagame abenshi bati hamaze kuboneka version eshatu y'uburyo Paul yageze mu Rwanda mu rwego rw'amategeko wendura ndagira ngo mfashe umbwire uko ubibona uko ukora analyse aho ngaho ikindi nanone nukwibaza impamvu iyi ligo team umuryango ushyiraho washyizeho harimo umunyarwanda Gatera Gashabana n'abandi banyamahanga abenshi bafite CV nyine mu manza za Arusha muri urukiko rwabereye Arusha nabyo ndagira ngo numve icyo bitegeza mu rwego rw'amategeko n'izo ngingo ebyiri ngira ngo dufashe ubundi ugaruke ko miyono jano yavuze uhabanyarwanda batezemo kino kiganiro isura y'uko ubibona mu rwego rw'amategeko udaciye ku ruhande ariko winjire mu mategeko nk'uko ubibona kwivuguruza iki cya Kagame icya RIB umuvugizi wa RIB ndetse na jano yavuze uyu munsi ndetse n'impamvu arimo kwanga ko iri tsinda ry'abavoka barindwi bunganya Rusesabagenera bakatubwira ko uwo Rusesabagenera yahisemo ari uriya munyarwanda kandi mugenzi wacu bakaba batubwiye ko umuryango utamwemera ijambo ni ryanyu ndavuga Maître Rugaza David ko umuryango utamwemera ijambo ni ryanyu ko muri de Rusagara urakoze cyane Serge mu byukuri ngiye kubaganirira kuri ibyo bintu mbereke impamvu yo guhuzagurika guhari kuva Rusesabagina yafatwa kugeza uyu munsi ndetse uguhuzagurika kuva hejuru mu bushorishori ku mukuru w'igihugu kukamanuka kukagera no kuba ahantu hasi bagakomeza guhuzagurika ndaza kugaruka cyane ku magambo ku ijambo rya Ruhunga yavuze uyu munsi mbereke ibikubiyemo byose n'ibihari ndaza no kugaruka kuri ya mwavoka bita Rugaza David nawe ndaza kugira icyo mubabwiraho ariko abatwumva ndagira ngo mbabwire ko ibyo ngiye kubabwira ngiye kwibabwira nk'umunyamategeko kandi ngiye mbabwire ko ngiye kubabwira nk'umuntu uzi neza imikorere ya kariya gatsiko nagakoreyemo ndakazi z'ukuntu bafata abantu z'ukuntu umbajije nshobora kukubwira uko Rusesabagina yafashwe ukuntu treatment bamuhaye kugeraho Kagame agira ibyo avuga na Ruhunga n'abandi nshobora kubikubwira wagira imana yo guhura na Rusesabagina nawe ukamushyira ku ruhande ukamubaza ugasa akakubwira ukibaza niba narigeze mpura na Rusesabagina so impamvu yabyo rero nuko ndabizi neza imikorere yabo ndayizi icyo wabagamije ndakizi reka ariko rero mbiganire abanyarwanda ubwo abantu bazahura na Rusesabagina nawe ndabizi ko isaha n'isaha hari abazahura nabo bazabimubaze bazasanga ibyo bintu ari uko byagenze ko Rusesabagina we kugeza aya masaha ashobora kuba nta natwumva nako nicyo navuga ko we kugeza ubu ngubu ntago atwumva maze rero nagira ngo mbanze nkubwire Serge n'abantu badukurikiranye kugira ngo twibuke ibi bintu ukuntu byagiye bigenda ndaza kuvuga ku bantu bane mwe mwakomeje gukomoza ku bantu babiri ku bantu babiri ariko ngiye ndagira ngo nkomoze ku mvugo z'abantu bane uwa mbere ni uriya muvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dogiteri Murangira Ngirango hanyuma mvuge no ku cyo igihugu cya Dubai cyavuze hanyuma mvuge no ku bya Kagame nkomeze ngere no ku bya Ruhunga yavuze uyu munsi mwana bivuze ahangaha ibyabo batatu mwabivuze
ariko ndagira ngo mbereke impamvu yatumye bahindura statement y'umuvugizi wa RIB ikahindurwa na Kagame ndetse na Jano Ruhunga akaba yasimbukiyemo uyu munsi kugira ngo arebe ukuntu agerageza kubinoza ariko biranga aranga biranga biranga mu ijambo rimwe cyangwa abiri abwira abanyamakuru umuvugizi wa RIB yavuze ko Rusesabagina yafashwe akaba ari mu Rwanda ndetse ariko ibyo ko byakozwe byagezweho ku bufatanye na leta n'ibihugu by'amahanga byabafashije kumuta muri yombi bikaba mushyikiriza icyo gihe Serge niwe ubyibuka neza waganiriye na Professor Charles Kambanda asobanura mu buryo bwimbitse uburyo ibintu Rwanda rwakoze atari ibintu byo gukinisha ahubwo ari icyaha kandi icyaha gikomeye mu rwego mpuzamahanga Serge Rwabyuka amuganiriye ahubwo ko ibyo Rwanda byakoze rwakoze babikarifiye nka terrorisme international cyangwa international terrorism byakozwe n'u Rwanda ibyo rero mwaganiriye na Kambanda icyo gihe u Rwanda rwo rwari ruri muri pozisiyo yo kumva ko ibindi bihugu byo nta kibazo nabyo bizakomeza bigaceceka u Rwanda rukabeshyira ibindi bihugu bigaceceka hadateye kabiri rero igihugu cya Dubai kirahakana gisobanura ku mugaragaro ko Rusesabagina yinjiye mu gihugu uko yahavuye kandi akavuga ko yahaje ndetse akahava no mu buryo bukurikije amategeko biragaragara icyo gihe rero ikinyuma cya FPR ikinyuma cya Kagame n'abambari be cyari kimaze gukubitirwa habona noneho byari bimaze kugaragara ko ubwo icyo gihugu kimaze gushyira ukura hagaragara mu gihe bakeka ko iki gihugu kizaceceka baje kubona ko bagiye kugwa mu kibazo gikomeye cyane cyo guhamwa na kira cyaha cya terrorisme international nibwo noneho batangiye gutekereza ikintu gishobora kuba cyakorwa aho ngaho uko bagitekerezaga rero bagitekerezaga bafite n'ibindi bakorera Rusesabagina ndaza kubibabwira kandi abantu bazahura na Rusesabagina nabo bazamubaze ibyo bintu bazasanga ariko byagenze baje gutekereza basanga niba igihugu bamushimutiyemo cyabihakanye kikagaragaza uburyo yavuye muri kiriya gihugu baje gusanga icyo bita ubufatanye bw'amahanga butagihari ahubwo noneho kubinjiye muri cya cyaha cy'iterabwoba mpuzamahanga bakoze noneho batangira gutekereza uburyo basohoka muri icyo cyaha basanga uburyo basohoka muri icyo cyaha ari uko byagaragara ko umuntu yafatiwe i Kigali aje i Kigali ko batigeze bamukura Dubai ko nta shimutwa rigeze ribaho ahubwo ko yageze i Kigali bakamufata naho bahageze bari bazatse tuzabigenza dute mu gihe Rusesabagina we azaba avu abonye umwanya wo kwisanzura w'ubwisanzure akavuga uko byamugendekeye bizagenda bite bashyiraho possibility ebyiri bakavuga ati Rusesabagina aramutse yemeye gukoperatinga natwe yakabivuga ko yizanye ahangaha nta mutwaro tuzaba dufite ariko mu gihe atazabyemera nabyo tuzabigenza gutya ibyo ntibarabishyira hanze bikaba ariho rero hari akagama avuga ati ese ubundi wavuga ko yizanye icyaha cyaba ari iki ati yaraje yaba yarabeshwe yaba yarahageze abishaka atari ko yafatiwe i Kigali nta kindi kugira ngo bakureho abantu babyumve neza kugira ngo bakureho ko kuba babaye abakriminel ko ari leta y'abakriminel yagiye gukora ibyaha ku butaka bw'ikindi gihugu ikahakorera terorisme ibyo ngibyo rero ubu nibyo barimo bakirwana nabyo nabyo Ruhunga noneho Kagame abivuga gutyo akuraho Kagame akuraho ya version y'umuvugizi wa RIB ubwo Kagame yarabikuyeho gutyo rero Kagame ntago yasobanuye mu buryo bwimbitse yateye urujijo rukomeye mu bantu
byasabaga rero ko habone kundi muntu ugomba kwinjiramo kugira ngo asobanure mu buryo bwimbitse mu buryo bukonvenka abantu. Uwo muntu rero nta wundi wari kuboneka, yari kuboneka ko ari umuntu yagombaga kuba umuntu uri hejuru ya y'umuvugizi wa RIB ushobora kuvuga ibintu bikaba byakumvikana ndetse bikaba byanavuguruza uriya muvugizi wa RIB. Uro nta wundi wari kuboneka muri urwego rw'ubugenzacyaha usibye umuyobozi w'ubugenzacyaha. Ubundi normalement ukuntu ngenzi ruhunga n'abantu bamukurikirana ntagakunda kuvuga ibintu ibyo akora byose byose abikora ariko atakunze kuvuga, ariko uyu munsi nyine kubera icyo kibazo cyo kugira ngo bakureho Kagame kiriya cyaha, byabaye ngombwa ko ajya muri iki kibazo arasobanura amafuti masa iconcept donc yashatse gusobanura uyu munsi kugira ngo akureho urujijo icyo bita urujijo, nyamara aribeshya arongera asiga urundi rujijo rw'indengakamere. Nuko yavuze ko kuvuga ko Rusesabagina yafashwe akanoherezwa mu Rwanda ku bufatanye bw'ibihugu by'amahanga, yavuze ko ari ubufatanye bagize wari ubufatanye mu gihe cyo gutanga za manda. Ndi cyo gusanga za manda ngo no gukusanya ibimenyetso ibintu bidafite umutwe n'ikibuno, bivugwa n'umuyobozi w'ikigo gikomeye cyumvikana nk'aho gikomeye ko ntago gikomeye ko nabwiye ko ari propriété personnelle ya Kagame, ariko umuyobozi w'ikigo cyumvikana nk'aho gikomeye ukumva aravuga ibintu nka biriya. Uwo muyobozi n'umuyobozi ukomeye, umuyobozi ni koloneli, ni umujiriste, ni umuntu ufite amahugurwa ahagije, ariko ukumva aratinyuka akavuga ibintu by'amangambure bidafite umutwe n'ikibuno akabishyiraho ngaho akabivuga. So ibyo ngibyo rero bikaba byasize urujijo rukomeye cyane. Ariko mu bindi bintu Jama yavuze yavuzemo ibintu nabyo bihura n'ibyo Kagame yanavuze n'ubundi. Mu byo Kagame yavuga ko Rusesabagina yaje hari mu Rwanda, ko yafatiwe mu Rwanda ngo akavuga ati kandi ndetse nawe azanabyivugira, ntago bira Kagame yari yabirose, ntago ari ibintu byamujemo pari hazara, ahubwo nuko abarimo bacura bufuni na buhoro Rusesabagina bari bamaze kumuha raporo y'ibyo Rusesabagina amaze kwemera nyuma ya toca yakorewe, ndaza kubisubiraho. Ibyo rero Ruhunga nawe araza arabivuga uyu munsi. Ruhunga Jano nawe aravuga ati Rusesabagina yarabajijwe ati byanarangiye ati yaba n'ejo, ati turabishyikiriza ubushinjacyaha n'ubushinjacyaha bugende bujyane mu rukiko tuminsi itanu, ati urwo rubanza ruzaba rwabaye. Ndagira ngo nsabe abanyarwanda bitondere iki kintu, ariko by'umwihariko umuryango wa Rusesabagina witondere iki kintu cy'itekinika barimo bakora, bakitondere cyane. Ubundi ibi byaha Rusesabagina arimo aregwa ni ibyaha bishobora kumumaza iminsi igera kuri 90 bitarajyanwa mu rukiko kugira ngo asabirwe gufungwa by'agateganyo. Baranabikunda cyane ko ni uburyo babonye bwo gukipinga umuntu muri situasiyo iba ituma ababaye cyane, kwa ariho mu buzima bubabaye ku buryo ashobora no kwemera n'ibyo atemera kubera situasiyo abarimo. Ariko uyu munsi natangaye Jean Ruhunga avuga ngo hari abantu benshi ngo bafashwe, ngo muvugizi ngo wamusimbuye, ngo n'abandi basirikare ngo ba FRN, ngo buri rero bari barabajwe ngo kuri Rusesabagina ngo rero byoroshye. No, ntago ari byo, ntago byoroshye kuri Rusesabagina. Abo bose bavuga bafashwe Rusesabagina ni umuyobozi wabo, bamufashe nk'umuyobozi wabo, nubwo ngo bakwiye umwanya uhagije wo gukora iperereza bakava muri ibyo ngibyo. Ariko impamvu yabyo barimo barwana nabyo ni iyi, barimo bararwana bakora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko hashobora kuboneka icyemezo cy'urukiko gifunga Rusesabagina, mu gihe bari abavoka bashobora kuba bataragera mu Rwanda. Nicyo cya mbere barimo baraca ibiti n'amabuye kugira ngo haboneke icyemezo cy'urukiko kimufunga. Noneho kesi ishobora kuba yamara n'imyaka n'ibiri n'itatu Rusesabagina afunze, urwo rubanza rutaraburanishwa mu mizi. Ikindi noneho gihari gikomeye cyane nababwiraga cyerekeranye no kuba Kagame avuga ati na Rusesabagina azabihamya
na rujano ruhunga akabivuga ko azabihamya nuko mbivuze ndahiye manitse nuko nuko dusesa abagina bamukoreye iyicarubozo mbisubiyemo ndabivuze ko rusesa abagina bamukoreye iyicarubozo ariko noneho bakamwemerera ko aramutse yemeye ko yizanye hariya cyangwa se ko yaguye hariya ku kibuga cy'indege wenda yibeshye yashakaga kujya handi hantu ariko kwaho bamufatiye ari hariya rusesa abagina wenda kubera situasiyo yarimo mbi bamwereka ko bagiye kumwica buriya bashobora no kumukora nk'ibyo bakoze Sankara buriya Sankara bafasha abantu ngira ngo ni icyenda niyo makuru mfite neza kandi byarabaye baba mwicira imbere bakajya babaga areba akambwira ati nawe uru nirwo rugutegereje sonda rusesa abagina rero bashobora ko baramukoreye toca ntaramenya neza ko ayo makuru ntabwo ndayakurura neza ngo icyo bamukoreye by'ukuri ni ikihe ariko nawe hari toca bamukoreye avaho aranabyemera bariya abantu bahakagame raporo ko rusesa abagina yemeye gukoparatinga banayihana jano nibyo mwumva Kagame arimo avuga ngo na rusesa abagina azabihamya na jano azabihana ariko kugeza uyu munsi nibizwi nibanga rizwi n'abantu bose nibigaragarira buri wese n'umwana w'igitambambuga yabibona ko rusesa abagina yashimuswe ahubwo kubera iyo torture kubera kumucura bufuni na buhoro bamaze kumukuramo ikintu cyo kumwemeza ko we azemera ko bamufatiye ku kibuga cy'indege cy'i Kanombe ubwo afite uko azabisobanura nabyo mubitegereze muzabyumva ibi rero kugira ngo babigereho bakoresha uburyo bwinshi hari uburyo bwo gukoresha toca nk'izo bakoreye Nsabimana cyangwa bakoreye n'abandi bose ubwo ni uburyo bumwe uburyo bwa kabiri hari uburyo bwo kumukorera ibibabaza umubiri ubwo ni uburyo bwa kabiri uburyo bwa gatatu hari no kumwica moraloma uburyo bwa kane ni ukumubwira ati rero wowe nta kintu tugushakaho twebwe bikore gutya na gutya tuza ibihano uzabona ni bigufi kugira ngo Kagame yikure cya terorisme international kugira ngo Kagame ayobye abazungu bo abantu bose inshuti za rusesa abagina abantu bose barimo basakuza ko rusesa abagina ari marengana barimo bavugisha ukuri icyo cya rusesa abagina kirimo gisobanuka hose Kagame avuga ati nk'ubwo mwebwe murasakuza iki ko nyir'ubwite yiyemerera ko yakoze ibi byaha iyo niyo ntambara Kagame arimo arwana nayo n'abambari be bose nicyo kibaraje badasinziriye ni ukugira ngo barebe ko urubanza rwa rusesa abagina baruca amazi rugacika amazi burundu ibyo barimo babeshya rero ko famiye ngirimo yabonanye nawe yavuganye nawe ni ukugira ngo bakurure attention y'abantu bavuga ati noneho ubwo umuntu anavugana na famiye akavugana na famiye ahubwo barimo kurushaho kumukorera toca kugira ngo agere aho avuga ati n'ubundi ni ugupfa no gupfa reka nemere ibyo bashaka si ubwo rero barimo barihuta cyane kugira ngo izo nyandiko yemereyeho ibyo bintu zijye mu rukiko n'urukiko ruvuge ruti hari impamvu zikomeye zituma tumufunga by'agateganyo kubera ko nawe nyir'ubwite abyiyemerera mu gukora ibyo ngibyo bashyize uriya mwavoka bita Rugaza David nagira ngo mbabwire ngo ni copy paste nk'uko bafashe uriya mwavoka bita Umundabarashe Moise bakamuha Kariste Sankara ibyo byararenze ariko Serge rikagira ikintu mubwira ku mwavoka uriya mwavoka bahaye rusesa abagina icya mbere ninde wabwiye leta y'u Rwanda ko rusesa abagina ari umukene ku buryo akeneye umwavoka wa pro bono ubusa ninde wabibabwiye rusesa abagina nibamuhe uburyo avugana n'umuryango we ahitemo avoka washuwaye anafate n'amafaranga amwishyure ntago bakeneye umwavoka w'ubuntu ntago famiye ya rusesa abagina kugeza umunsi yigeze isaba leta ya Kagame ngo itange umwavoka w'ubuntu icyo nicyo cya mbere kijyaho ngaho kandi kinasobanuka amategeko ateganya ko umuntu yihitiramo umwavoka w'ubushake uwo yihitiyemo washuwaye uriya mwavoka rero ntago ari washuwaye usiye n'umuryango kuba umudenonsa n'uburyo rusesa abagina yamuhawemo nabwo bigaragaza ko ari uburyo bwa toca bamaze kumutoca wenda bakamwemeza bagahitamo kumuha uriya mwavoka ariko reka mbabwire uriya mwavoka uwo ari we uriya mwavoka
yagiye mu rugaga rw'abavoka nk'umuntu w'imenyereza umwuga mu mwaka w'2014 niyo turaziranye neza aranzi nanjye ndamuzi yagiye mu mwaka w'2014 mu rugaga ajyamo ari umwavoka nk'uko n'abandi bavoka bose bakinjiramo bajyamo ajyamo ari umwavoka uje kwimenyereza umwuga w'abavoka mu yandi magambo nta nubwo yari umwavoka guhera mu 2014 ahubwo yari umwavoka wimenyereza umwuga akura imyaka ibiri mu mwaka w'2016 aba umwavoka noneho igihe cyo kwimenyereza umwuga kiba kirarangiye aba umwavoka noneho ubwo ngubwo aba umwavoka usanzwe nta mateka afite y'umwavoka kuko ndabikubwira ko ntagaramara imyaka itanu ari umwavoka nta bumenyi budasanzwe afite ibyo bintu bishobora no kuza kubigarukaho nyuma nta experience afite ntayo ntago ari umwavoka ushobora no kuvuga ngo yigeze kuburana n'urubanza urunuru wenda ushobora gusanga yaburanye imanza z'amasambu z'iki ntabwo uyu munsi ushobora kuba ko ari umwavoka ushobora kuburana urubanza rumeze nka kuriya ibyo bavuga rero ko ngo bahaye Rusesa abagina lisite ngo ahitemo umwavoka ushobora kumuburanira lisite iriya lisite y'abavoka ukuntu itondetse ku buryo bahera ku mwavoka mukuru seniority niyo bahera ku mwavoka kuri senior kumanuka ukagera hasi rugaza rero rugaza uriya ni umwavoka wa 600 ari muri nomero za 600 umwavoka wo muri 2016 mujye ngira nk'umwavoka wa mbere ari uwo muri 80 niba atari 90 witwa Mupende Maitre Mutembe ukamanuka nyine ukaza kuri ba Gashabana abo ngabo ba Rusanganwa ba Kazungu n'abandi uwafata urutonde rero ajya gushaka umwavoka uri senior ubisobanukiwe arebeye ku rutonde gusa atarebye ikindi kintu yareba muri nomero zibanza 100 20 10 ntago ashobora kujya mu bantu 600 ngo ajye gushakayo umuntu utazwi utanavuga ntago bibaho surugaza rero Serge Nyiramwe aramwumvise cyangwa se mugerageze no gusharinga audio ye ni ukuri ngenda wabwiza ukuri ushatse abavoka mu rugaga rw'abavoka batanu bafite ubumenyi buri hasi ntabwo ushobora kuburamo rugaza icyo nicyo cya mbere ubumenyi ntabwo afite icya kabiri ni umwavoka wa demaye buriya ziriya nzego z'ikigali zifite ukuntu zikoresha abavoka ukabura aho bakagufata barimo bagushakamo amakuru bakakwikungwakazaho bakubwira n'ukuntu bashaka kugufasha ubwo bakavuga ati se tugushakira umwavoka mwiza uri bugufashe uti yego bakaba bakuye wa wundi ugiye kuza akababwira byose mwaganiriye ni urwo rwego rero arimo rugaza arabizi ko tubiziranyeho ko ari umwavoka wa demaye ubwo rero rugaza ni muri iyo sanse bamuzanyemo kugira ngo aze gutata Rusesa abagina nicyo Rusesa abagina yahisemo kugira ibanga noneho nacyo bakimukuremo biciye mu mwavoka amutrustinga avuga ngo afite umwavoka yizeye ugomba kumubikira ibanga nk'uko amategeko abitegeka umwavoka ntago icyo ngicyo ashobora kugikora donc ni umwavoka udafite experience ni umwavoka ufite ubumenyi bukeya buke cyane mu bavoka bafite ubumenyi buke arimo ikindi ni umwavoka ukorera demaye umwavoka ukorera kariya gatsiko nubwo ngo ni umwavoka uje gufasha leta ishinja Rusesa abagenzi ikindi none ibyo mvuze mbibahera ikimenyetso by'ubumenyi bukeya umujilisti yafashe ijambo akavuga uhita wumva ko uwo muntu ari umujilisti atandukanye n'abandi uhita ubyumva muze kumva interview yagize gakeya ntabwo ishobora kumutandukanya n'umwagoronome aje kuvuga ku rubanza n'umujurista akaza kuvuga ku rubanza abo bantu babiri n'ubwo ururimi rumwe cyaba ikinyarwanda cyangwa urundi rumwe wumva ko abo bantu barimo kuvuga ibintu bitandukanye uraza kumwumva rero uramwumva nyine nk'uko umwagoronome nawe ashobora kuvuga uze kumwumva umbwire ko ushobora kumva ko uwo muntu ari umujurista urimo uvuga ntago bishoboka ntago ushobora kumva ko ari umujurista urimo kuvuga ikindi
mwana mfite ko ahita yemeza ko ngo ibintu byagenze neza ngo barimo barabazwa ngo umukiriya ameze neza gute yarashimuzwa urimo murabazwa gute muremera ibiki byo mubazwa kutavuga kuti mutubwire mbere na mbere uyu muntu yageze gutanga n'uno naje no mwitangaza makuru wabwa ariko no hari ikibazo ntaga ibintu bigenda neza ko hari ibitarasobanuka ntaga ugomba gufunga rusese abagina mu gihe ugaragaza ko wamushimuse ibyo sibyo agaragaza ahubwo aravuga ko ibintu birimo bigenda neza ibyo bikakwibutsa rero ko Sankara byagiye bigenda bari bamugira inama ngo avuge ko n'inyoni zo mu kirere ngo nazo zishobora kumushinja ukibuka umuyobozi w'urugaga rw'abavoka witwa Kavaruganda Julien Gustave avuga ngo bagiye gushakira bamudasira bavoka ngo ariko ngo bamudasira baramenye ntibazaruhanye n'icyo kibazo cy'uko inkotanyi karagatsiko kagame karagiye kajya mu rugaga rw'abavoka kagira bavoka gashimuta ariko ndagira nshimire famere cyane ko yashoboye gutekereza kuri defense ya Rusesabagina igashaka bari abavoka bakomeye kandi rwose ndagira ngo nanabarekomande umuvoka bita Gatera Gashabana n'umuvoka w'ingirakamaro kandi uzagira n'ikintu abamarira muri uru rubanza nta ntibamugereranye ko ashobora kuba ari nka Rugaza uriya Rugaza David n'umuvoka mwiza cyane ubwo rero nagira ngo rwose famiye n'abandi bantu bashobora kuvuga bikumvikana bagerageze bakora ibishoboka byose kugira ngo bari abantu bajye mu Rwanda bashobore gupfubura bashobore gukura uburozi mu rubanza rwa Rusesabagina bwashyizwemo n'inkotanyi bwashyizwemo n'uriya mwavoka Rugaza David urubanza bararuze barugize ubusa bagende babisobanure n'abavoka international hariya mu Rwanda hari ama jurisprudence akoreshwa ku bijyanye no kwemera ibyaha umuntu ari muri situation nk'iyo Rusesabagina arimo kuko kwemera icyaha gushobora kuba kwakurwa ko ndabizi ko kari agatsiko ka Kagame aho kamugejeje kamwemeza biriya bintu nika nibyo Kagame yavuze ejo ni nabyo Jean yavuze uyu munsi rero Serge nkaba aricyo nagira ngo famiye ikora ibishoboka byose kugira ngo bari abavoka bashobore kubona na Rusesabagina bamureme mu mutima bamuhumurize bamuhe umurongo w'urubanza bamubwire twese icyo turi hanze icyo dutekereza kuri uru rubanza kandi bamwereke ko ibintu yagiyemo nta cyakirimo ahubwo ni intambara yabo banarwana nabo ubungu bari mu maboko yabo kugira none wahubwo areke gucika intege ahubwo akaze yongera imbaraga arwane nabo ku mugaragaro none ari kumwe nabo urakoze Serge urakoze cyane Comrade Inyasi ugize neza kuko byari ngombwa muri position turimo ko jamara vugira umuryango ntinjira mu mategeko kandi ubisobanuye neza kugira ngo byuzuzanye n'ibisobanuro yatangaga mu rwego rw'amategeko rero murumva uko umunyamategeko abisesengura nanjye nifuza ko rwose bitambuka gutya reka ngushimire ndaza kugarukaho mu minota ya nyuma wenda tureba kuri iriya nama y'ubucamanza niba aricyo wabivuga mu magambo ahinnye niba bigukundira cyatwayikira n'ejo nabwo twazabikoraho cyangwa turayikirejeho dufite umwanya uhagije noneho kugira ngo ugire n'umwanya uhagije kugira ngo tuyirebe uriya mwaka w'ubucamanza abantu bibaje ibintu byinshi cyane reka ngaruke kwa Comrade Jamari nkurikiye inka dukomeze nyuma yaho Maitre Rusagara adufashije nyine kureba mu rwego rw'amategeko bwana nkurikiye inka mwamunyumva neza nge ndakumva nawe uranyumva ndakumva nagira ngo mbanze nshimire Maitre Rusagara kuko adufashije mu rwego rw'amategeko kuko watangiye uvuga uti turi ibyo by'amategeko ariko umunyamategeko we afite ukuntu abibona kandi akaba atanze umurongo uko abyumva abagiye n'inama ati nk'umuryango mukomeze mushyire imbaraga nshimire na ekipe yanyu y'abavoka kuko hari nk'ibaruwa bamaze kwandikira umuryango w'abibumbye ariko igisata kirebana n'uburenganzira bwa muntu High Commissioner for Human Rights i Geneve igaragaza nyine ibibazo bya torture nkuko watanye bishimangira iyi bari ubanza bari wanayibonye wenda twaza kwishimira kandi bayishaka urabona imbaraga mugomba kuzikira uko umunyamateka bivuga niba cyo washimangira mbere yuko dukomeza mu kiganiro kubindi nateguye kuri ingingo rwose reka mbanze bwa mbere nshimire Inyasi Rusagara ndababaye ahubwo kuba tutari Rusagara niturinjirana mu kiganiro ariko ungaye gutinda niko guhera mu minsi itatu zijana ibyo protokoli ndabikwijeje ariko ndagira ngo ngushimire
kubwa support duhaye nk'umuryango kandi siwe wenyine n'abandi gye cyo navugaga we abivuze nk'umunyamategeko sukuvuga ko nange ntaba hari icyo narimbizeho ariko yewe iryavuze bihuye n'iby'abanyamategeko bacu kwebwe yewe nirindaga kugira ngo mbe nta busanya kuko wa mugani yuri agronome cyangwa kaburi veterineri cyangwa kaburi mwarimu umuntu wese amenya akazi ke no kugasobanura neza rero nirindaga kuba nta busanya n'abanyamategeko ariko ubwo bivuza bivuze nk'uko nange naritekereza nk'uko n'abanyamategeko bacu babibona wenda arakoze cyane kandi turamushimiye kubwo inkunga duhaye umuryango n'inama tugiriye ariko turagira ngo natwe tumusubize n'abanyarwanda muri rusange babyumva kubwo inama tugiriye y'abanyamategeko rwose nongere mbivuge mbishimangira ntabwo David Rugaza uwo nguwo ari umunyamategeko wacu ni umunyamategeko w'inyungu z'agatsiko kayoboye igihugu ntabwo ari umwunganizi w'urubanza rwa Rusesabagina ibyo bivuze ishize amanga kugira ngo byumvikane kandi bigaragare isi yose byumve ku banyarwanda babyumva aho bari hose abanyamategeko bacu nabo basomeye n'ubashaka turabamwohereza na Serge nawe urabafite bajya no kuri za BBC barababona undi uzagira icyo avuga kuri Rusesabagina azaba ari umugambanyi niko tumufata ntabwo azari umwunganizi wacu ikindi nanone nagira ngo mvugeho gatoya burya abantu bafite uko barushanya information nagira ngo mwisabire ndetse n'abandi nkuko atubwira ati ndabizi ko yaba afite torture natwe niko dukeka kuko tumuzi ntabwo wamushyiramo ibintu nk'ibyo utabanje kumuhica rwose kandi bivuge mbisubiremo barakora ubusa kuko nk'uko nabivuze yarwanije akarengane 94 akora Imana iramufasha nk'uko abivuga nawe agera ku byagezeho nyuma yaho agaragaza kandi karengane k'abanyarwanda kari gukorerwa abandi banyarwanda arabivuga yarananiwe kujya mu mwobo ngo yihishe abe nk'abandi bose ariko yagiye ku karubanda aravuga na biriya rero barye bari menge kuko ntabwo ibyo navuga baramutorutira ariko hari igihe ukuri kuzajya ahagaraka kandi ukuri kuratsinda buri gihe urakoze urakoze cyane Jamari munyemere noneho tujye ku yindi gice cyo kirebana urabona yuko nyuma y'urusengero nafashwe bazuye umugara niba ariko nabyita sinzi ikinyarwanda cyanjye aricyo nyacyo ariko wabonye yuko bagarutse ku kintu cyo kuvuga ngo ubutwari bwa Rusesabagina kaga ejo bigarutseho cyane nkibaza ntariko ko bimaze iminsi bivugwa na Nyiramirimo ko bivugwa na Makuza ko bivugwa n'abandi agatsiko gashyize hariya kugira ngo ubutwari bwa Rusesabagina bari bwo budomina media cyane cyangwa batesha agaciro cyitwa ubutwari bwe kuruta no kuvuga uko yafashwe bikangarura ku magambo yahise avugwa ku itariki ya 31 niba nibuka hari ku wa mbere kimwe gishize niba kwibuka kwanjye kugira kwa hari ku wa mbere itariki ya 31 witwa Bernard Makuza yahise yumvikana avuga ati uyu mugabo akunda amafaranga uyu mugabo ahumurwa n'amafaranga za interview zakurikiyeho nuko yagiye avuga ati yatwimaga ibiryo cyangwa yaduhaga ibiryo bike ibitwara bigane kuri radita ukanga banyera mirimo nabo barahagurutswa n'abandi ariko igitangaje ababa bazi neza amateka ya Hotel Rwanda cyangwa sinema muzireza ko yakiriwe ikakira ngo ubwuzu ndetse bagashima umunyarwanda witwa Paul Rusesabagina muranabizi cyane byana navuzwe ko yanahamagawe ngo ahabwe umudari mu Rwanda ariko ntiyajyayo hari byinshi wenda abantu batagiye bamenya jamaraza kudufasha kugira ngo turebe ku cyitwa ubutwari bwa Rusesabagina bamuvuze imyato sinema igisohoka yararebwe irashimwa mu gihugu biza guhindura isura nyuma mu gihe Kagame yasanze Paul amutwaye platforme yavugiragaho ariko munyemerere gatoya ni ka clip mfite hano muri sozara ditahuka tugakoreshe noneho karatuma tumenya uko uyu muvandimwe arokoke muri Miricoline abyivugira uyu nta wundi ni umunyamakuru Thomas Kamirindi washimangiye we ko yabaye muri Miricoline atubwiye ibyo yumvise kuri Rusesabagina cyangwa yiboneye n'amaso mbere y'uko ngaruka kwa Nkurikinka tuganira ku bivugwa
naba bari Kigali barimo gusebya rusizi abanyama jingwa ye muri mikorine nakoresheje telefone yabo cyane nkiragera ku tariki ya 14/4 nkoresha fax tabaza izo telefone zose nakoresheje kugeza mu mpera z'ukwezi kwa kane ntabwo nigeze nzishyura ifaranga na rimwe kindi ntabwo bigeze banyishyuza icyumba namazemo n'umuryango wanjye ukwezi n'igice ntabwo nigeze nishyura amashanyarazi twakoresheje cyangwa se amazi twakoresheje nta n'ibiryo nigeze ngura muri mirikorine mbese gitijyanye nta faranga na rimwe nigeze ntanga ahubwo tugiye kuva muri mirikorine baduhaye impapuro zo kwemera imyenda kubera ko yari amafaranga menshi cyane n'ibyo batubwira yuko sinzi nimba byarageze kuri bose ibyo byose batubwiye yuko ayo mafaranga sabena ariyo nyiri hoteli mirikorine cyangwa se umuryango w'abibumbye bazayatwishyurira nuko tuva muri mirikorine mbese kugeza na n'ubu ngubu abavuga ngo barishye muri mirikorine sinavuga ngo nibyo cyangwa ngo sibyo ibyo ari byose ku giti cyanjye ntabwo nigeze nishyura na gato none uvuze ko mugiye kuva muri mirikorine babahaye impapuro z'amafaranga mwagombaga kwishyura ninde wabahaye izo mpapuro iki cyanjye n'umwe mu bakozi ba mirikorine warunzaniye niko yambwiye ni umukozi wabizanye ntabwo ari rusesabagina ku giti muri mirikorine se kuko rusesabagina aravuga ko mwageze hari aho mwageze mu buramazi mu buramashanyarazi mwari mutunzwe n'ibishyimbo n'ibigori ibyo byo byari bimeze gute nibyo amazi yigeze kubura yageze aho arabura noneho rusesabagina asize ahantu yakubiye ikamyo ijya kutuvomera amazi naho bayavomaga simbizi ubundi iyo kamyo ntabwo nzaho yamuye ibyo aribyo byose naho yakuraga amazi simbazi noneho rero ikayazana ikayashyira muri pisine kugira ngo dushobore kuyasaranganya buri muryango kabiri mu munsi naho amashanyarazi nayo yigeze kubura kuko noneho rusesabagina akaducanishiriza imashini itanga amashanyarazi mazutu sinzi aho yavaga ibyo aribyo byose twaracanaga tukareba na za televiziyo ku biryo nabyo twarasaranganyaga abafite ibiryo bagaha abandi ariko ibyo ntabwo byari bihagije noneho bamwe bagashobora no gutuma abantu twatumaga ari nk'abasirikari bazaga muri mirikorine gusura bene wabo tukabatuma hari abari barahunganye n'ababoyi bo ntacyo bikanga abo baboyi tukabatuma kuko isoko ryararemaga ariko rero nkanjye ku giti cyanjye ntabwo nari mfite amafaranga ahagije nakubwira ko muri mirikorine ariho nananukiye mu buzima bwanjye niho nananukiye cyane bikomeye umuryango utabara imbabare nawo Croix Rouge mpuzamahanga yatuzaniye ibigori n'ibishyimbo nka kabiri cyangwa gatatu ntabwo ari ibintu baduhaga buri munsi mbese mu yandi magambo muri mirikorine ntabwo twabayeho nk'abami nk'uko abantu bamwe babikeka Thomas abavuga ko baciwe amafaranga na rusesabagina byo babivuga bashingiye kuki sinabihakana cyangwa ngo mbihamye birashoboka ko byo wenda byabaye cyangwa se wenda birashoboka ko bitabayeho ntabwo rero namenya aho babikura icyo koze gihe ku giti cyanjye nageze muri mirikorine kuri 14/4 mvamo n'umuryango wanjye kuri 29/5 muri 94 tugikabuga nta muntu n'umwe wigeze adusaba amafaranga rwose iyi filime Hotel Rwanda warayirebye iyo filime narayirebye inshuro nyinshi wowe ivugaho iki hari ibintu byinshi yerekana byabayeho nk'ukuntu abakozi bigize bigande kuri rusesabagina ibyo ni ibintu byabaye akihagera bamwe bashatse kwanga ubutware bwe ubundi byerekeranye n'ihungishwa ry'impunzi mu mamodoka atatu y'ibikamyo ya minuware hanyuma izo mpunzi zigafatirwa kuri bariyeri ibyo byarabaye n'izo modoka ari nari zirimo ibyo byabaye ku itariki 3/5 nako muri 94 hariya bitaga kuri sopecya barahatugumisha impaka ziba ndende twaje kuhava ku mugoroba twakuwe n'uwari perezida w'umujyi wa Kigali ibyo rero nabyo muri none muhava mujya ahubwo twasubiye muri mirikorine kuko uwo muperezida yaravuze ngo ntitubica ngo turababariye ntibasubire muri mirikorine ariko nta n'ubwo bashobora gukomeza urugendo rwabo ibyo nabyo iyo filime irabyerekana ibindi yerekana byabayeho ni uko rusesabagina yajyaga gushaka ibintu bimwe na bimwe nk'amayoga natanga ubuhamya ko nasezeraniye mu kiliziya muri mirikorine abantu bankoreshereza rwose ubukwe bwiza bankura amayoga ni muri ayo ngayo rusesabagina yajyaga
gushaka mu mugi sa ibyo numvise abantu bavuga nuko bavuga ngo Joroje Rutaganda ngo niwe bagize muri iyo filme imbese y'interahamwe ya buharwa byo kugiti cyanjye uko nabibonye ni kimenyetso cy'ukuntu interahamwe wenda zari zitwaye ntabwo ari we wenyine bari abakuru b'interahamwe banyuranye bashoboraga gukora icyo bashaka bagacuruza bakajyaho bashaka ibintu nk'ibyo mbese mu magambo make ibintu byinshi biri muri iriya hoteli byarabaye usibye ko ukwiye gutandukanya ibyo bita film documentaire mbese sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda na film de fiction documentaire ni nka film ishingiye ku kuri wenda kwabaye sibyo yego ishingiye ku kuri kwabaye ariko akivugira ku giti cye bakaba ari nawe berekana ku giti cye bakanerekana aho hantu nka miri kurinda ubwayo koko naho fiction ni nka biriya nyine koko umuntu akinwa n'undi bakabikinira n'ahandi hatari aho ngaho koko iriya yakinwe muri South Africa muri Afurika y'epfo yakinwe muri Afurika y'epfo ikinwa n'umuntu w'umunyamerika cyangwa w'umwongereza neza agomba kuba ari umunyamerika w'umunyamerika ya abantu rero ntabwo bashobora kubitandukanya noneho ugasanga baravuga ngo harimo ibibi kubeshya kuko iriya filime yashatse kwerekana ibintu byinshi byo muri jenoside mu mama kandi mu gahe gato urakoze Thomas Kamirindi aditahuka iyo testimony rero cyangwa ubuhamya bwa Kamirindi ni ubuhamya bumaze igihe kirekire ariko abenshi banambaza bati Serge ati mujye mudushakira abantu babaye muri Mille Collines bagira icyo bivugaho ndifashisha archive kuko ni ibintu biri hano mfite wenda byakorewe kuri BBC ndetse n'ijwi rya Amerika amawudi arahari hari n'umbwiye ati Serge ati abantu 1,200,000 barokoke muri Mille Collines nubwo abantu 120 bakwishyura ubwo twavuga ko ari nk'10% abandi 100,000 basigaye cyangwa bagera ku 1,000,000 batishyuye ese dufata umwanzuro ko abantu bishyuraga Odette Nyiramirimo araza kubishimangira mu kanya wenda nenda mugarukaho aravuga ati abantu benshi cyane impuzandengo y'ubwinshi ntabwo tuzi uko ingana ntabwo bigeze bishyura akanivugira impamvu we yishyuye icyumba ngo yararambiye kuba muri sale rusange ahitamo kwishyura kugira ngo ajye kuba mu cyumba wenda ngo kiza agashimangira ko bakibagamo ari abantu 28 ariko kuvuga ngo kwishyura of course narabivuze ubushize kabisa biremo hoteli yari ya Sabe ntabwo ari sese bagina kandi bose bavuga ko bishyuraga kuri desk kuri front desk abandi bahawe za fagitire ngo Sabe nizabishyuza nyuma byararangiye kubera ikintu sese bagina buri gihe ari bagarukaho ngo yaratwishyuzaga Jean Marie Nkurikiyinka nifuje ko nganirira ngaho ko nibyo arimo kuvuga mu Rwanda cyane bati ubujura bwa rusese bagina ahumurwa n'amafaranga ubusuma bwa rusese bagina bikavugwa n'umugabo witwa Benari Makuza ndagira ngo duhera ngaha numve uko mu muryango mubyumva iyi mvugo nubwo atari nshya ariko muri kino gihe twavuga yuko bashimuse rusese bagina ni naho babonye umwanya wo kugaruka ngo ku busuma bwe ku bujura bwe cyane cyane Makuza Bernard ijambo rye ryanyu muri kinka kuri iki kibazo kirebana na Hotel Rwanda nibyo rusese bagina barakoreye abarukoke muri Mille Collines urakoze cyane turi mu bihe bikomeye ariko hari ibyo ubona bikarenga ubwenge bwawe Bernard Makuza ari kugira ko yaryaga nta hanga ni ruhu rw'indage niko namwita kuko abantu bari bagiye muri Mille Collines ntabwo bari bagiye muri turizme kuko Serge nawe niyo uri umubyeyi mu rugo iwawe hari igihe uteka ibiryo kubisaranganya abana kandi aho turi ibiryo birahari ariko hari niyo ujya gusaranganya abana ibiryo ntibisaranganywe gutyo none se Makuza ko avuga ko Rusesa bagina ari igisambo we ko atigeze atwereka ifaranga na rimwe yaba yararishye ikimubabaje nuko ngo yaryaga nta hantu kuko banyarwanda kazi hari n'ababuze bari bafite amafaranga ariko babuze aho bayatanga ku bya Makuza byo bariya ngo yabaye senateri aba premier ministre nimureba abayobozi ntabarishye igihugu cy'u Rwanda cyagize ibyo arimo kuvuga rero ni bya bindi ngo yisari yasumbye iseseni amugabo asubira ku cyo yanze aho ageze nawe uwamubaza akamuri ku mutima cyane ndi bwinjiye kuri Nyiramirimo mbere yo kwinjira kuri Bernard Makuza we anavuga yuko ngo Rusesa bagena nuko mwabiciye ku ruhande ngo yatotezaga abantu bitwaga abatutsi nasabye Bernard Makuza n'umututsi yari yagiyemo ari umututsi yari yagiyemo ahunga nk'uko n'ubundi hari n'abahutu barenganaga muri biriya bihe yari akwiye kwakira uburyo n'abandi babagaho
none se niba ko kabiri ni Thomas avuga ati hari ibiryo byabaga bice yakajya kubihaha ko atabivanaga mu murima we yamurenganye yari kumurenganya iyaza kuvuga ati ibiryo byaraje wenda ibyo biryo arabitwima turabibura ariko kuvuga ngo twararyaga ntituhage none se ko umuntu ahagiwe mu rugo muri hoteli ho kwa gukurikiza uko mu mufuka wawe kihifashe uhaga koko uyu wabandi kiri wabandi kararyoha ariko makuza icyo ngira ngo mubwire agaho kari kuwundi karahandurika kandi yisi kisakaye ngo Kagame ni mubyara we ariko imbebe ry'umuhini isotera isuka ndagira ngo mubwire ngo mugana wumve n'ikinyarwanda ko imbebe ry'umuhini isotera isuka n'abatari we bageze mu bibazo batari makuza makuza ndamugarukaho mukanya ariko reka nivugire kuri uyu mubyeyi nyiramirimo Odeta kugira ngo se nubasetsa gato nubwo atari ngombwa guseka komerade nkurikiye nka wenda utaragira kuri nyiramirimo kuko hari audio ngira ngo nkine nanone kugira ngo bijye kuri record icyo ngira ngo numvikane cyangwa kagaje bigarutseho ikimutware bwa Paul aravuga ati singe uzamugira ibi nibi sinibuka neza ukuntu yabivuze ariko yagerageje kuvuga ngo hari abarukuki muri Miricoline bashaka gutanga ubuhamya ati singe umugira intware cyangwa bimukuraho urabonye ko yashatse kubitesha agaciro ariko uko mu Rwanda arimo gukorwa bo barabibyaza umusaruro kugira ngo bagaragaze ko Paul yamye ari mubi kuva cyagihe niyo mpamvu nagarutse kuri makuza na nyiramirimo nyemera twumve nyiramirimo mbere kumuvugaho wumve arashimangira ati uko twabaye muri Miricoline uko twishyira amafaranga kugira ngo tujye kugira ngo yishyireho neza mbere yo kwishyiraho wenda kuri makuza gatoya n'akantu gato ntaza kwibagirwa iyo tugira amahirwe abanyarwanda nibura ibihumbi icumi bakabikigwari nka Rusesa bagina cyangwa bakabigisambo nka Rusesa bagina ntabwo ibyabaye muri 94 byari kuba mukomereza aho ngaho urakoze urakoze kuko nibyo ngira ngo tuze gushimangira hano kano kanya kuba tugarwa kuri Rusesa bagina arafunze ari hariya baramushimuse ariko barashaka kutwumvisha yuko yamya ahumurirwa n'amafaranga ari igisambo 94 yishyuza abantu ndaza no kubibutsa ibyavuzwe na Musoni Prote cyo gihe BBC yamagaye Leta y'u Rwanda ati turashaka kumenya posi y'u Rwanda kuri izi maka kuri movie cyangwa sinema kandi bati kuki mwamuhaye umudari agatinya kuza kuwufata ese yaba ari impamvu ituma Rusesa bagenda natinya kujya gufata umudari kandi umudari agenda n'igihugu hari naho wenda ngira ngo nze gushimangira ko ibyo turimo kubona amagingo aya byose n'urwitwazo ni harya byita muki akamashu kera turabara twabonaga bakira utumashu hariya bagashyiraho ibintu biryohera kugira ngo imbebe ze gufatwa n'akamashu uriya mudari ngenye gakora nk'akamashu ko kugira ngo gafate Rusesa bagina ariko nawe ntiyagiyeyo kubuye munsi tubarukima tuvuga tuti byagenze bite none tukabona babikoresha umusaruro kugira ngo turebe Rusesa yarashimutswe ahubwo bakarugaba bavuga bati yari igisambo yahumurwa n'amafaranga yirirwa agasangira n'izo ntera hamwe ubuto bwe nibwo bwatumye tuticwa atirise niyo kwegereka mwagumye no kuyemera kuko burya kuvuga ngo ntimwishwe kandi ngo agasangira n'izo ntera hamwe ahubwo naboza nti ese ikibazo cyagusangira n'intera hamwe cyari ikibazo uko mwarukutse ikibazo uko mwarukutse ikibazo si uko byagenze ngo mube mubari inkuru uyu munsi kuko hari abatakiriho bari kubara inkuru kubarusha twabaye muri Miricoline nge n'umwana wanjye umwe twageze itariki 27 z'ukwa kane abandi bana banjye batatu n'umugabo bagera bukeye bwaho itariki 28 z'ukwa kane tukaba rero twarahavuye ku itariki 28 z'ukwa gatanu mbere twabanje kubana na famiye Rusesa bagina mu cyumba kimwe 126 tuza kubonerwa icyumba 226 twishyura amadorari 400 baza kuzayavana kuri konti yanjye mu kwezi ngira ngo ni nk'ukwa cumi ibyo aribyo byose jenoside yararangiye none aya madorari 400 na igihe cyose mwari muri Miricoline mu by'ukuri amafaranga yishyuwe muri Miricoline ntabwo yajyanaga n'iminsi cyangwa ngo ajyane n'igiciro uko gisanzwe ahubwo umuntu wese
yashoboraga gutanga ayashoboye cyangwa gusinyira kuzishyura ayashoboye bitewe nuko ahagaze. Urumva icyo gihe cyose twahamaze ntabwo kwishyura hoteli byari kuba amadolari 400 gusa. Hanyuma yishyuwe kuko Miri Coline yari hoteli ya Sabena. Ni Sabena yatwaye amafaranga cyangwa ni Rusya Sabagina? Ni Sabena yatwaye amafaranga. Ko hari undi muntu twavuganye aravuga ati niba hari abishyuye simbizi ariko ngiye kugiti cyanjye namaze hafi ukwezi ariko nta kintu nishyuye. Hari benshi batishyuye ndetse navuga ko abenshi cyane ari abatarishyuye. Ndibuka yuko twabiganiye tuvuga tuti twebwe turifuza icyumba rwose tukakishyura ahandi mu hoteli kuko hari ibyumba birimo n'abantu babiri batatu ariko twe twabaga mu cyumba turi abantu 28. Ubwo twasanze famiye ya Rusesabagina ifite n'abandi bantu bazanye. Murumva ntabwo twashoboraga twese kuryama, ubundi banaryamaga abantu hafi ya bose baryamaga hasi, ubundi tukicara rwose dusa n'abagerekeranye. Tuza rero kubijyaho inama twatembereye mu hoteli tujyamo tuti hari ibyumba birimo abantu babiri batatu cyane cyane abayaya n'abazamu cyangwa ababoyi b'abazungu bari barasizemo kuti kuki bariya abantu baba bonyine twe tukaba duhekeranye dutya. Tuza kumvikana yuko twakwishyura ndetse Rusesabagina agenda asobanurira abantu ati rero abadashoboye kwishyura bamanuka bakajya hasi noneho abishyuye akaba aribo bahabwa ibyumba. Nuko uko twahawe icyumba nacyo twakibagamo ariko turi abantu n'ubundi bageze kuri 20 kuko haragumye haza abandi nanone tuziranye tukajya tugumya tukabana dutya. Yakinnye Hotel Rwanda yavuzemo Rusesabagina cyane ariko nawe uyu munsi akaba akoresha iryo jwi navuga yakuye muri iriya filimi mu gushaka ahubwo inyungu za politike kandi n'ibyagiye bitaba mu by'ukuri bigasa naho bikoresha nk'ibyabaye nyirizina kandi yari filimi bitari ukuvuga ko habaye ibikinwa muri filimi ariko koko byagenze. Watanga urugero aho ngaho? Hari n'ibintu byinshi berekana muri iriya filimi berekana nka Rusesabagina ajya guhahira abantu akagenda hejuru y'imirambo y'abantu birya ntibyigeze bibaho, cyangwa nko kwerekana Rusesabagina abantu bahungiye iwe ndetse natwe ngo turimo ntabwo twigeze tugera aho yari atuye. Twagiye muri Miri Coline ndetse banavugaga ko inzu yacu yahiye ariko ntabwo ariko byari byagenze. Mbese ni ukuguha ingero zerekana ko iriya ari filimi fiction atari filimi dokumante nk'uko benshi basa naho bashaka kuyifata. Aho ngaho cyo nakumva nanjye ari byo, ariko muri kiriya gihe cya jenoside bwo sinigeze mubona nk'umuntu urimo urira kubahahungiye. Filimi wayigizemo uruhare warayirebye? Rwose nayigizemo uruhare rukomeye. Iriya filimi icyo yerekana ko habaye jenoside mbi mu Rwanda y'abahutu bakoreye abatutsi. Ikindi cyabaye kandi kigaragara muri iriya filimi ni uko amahanga na Loni yatereranye abanyarwanda. Ikindi cya gatatu ni uko abahutu bose batishe, hari abahutu bagiye bagerageza gukiza abatutsi. Buriya Rusesabagina muri iriya filimi ahagarariye hari abahutu benshi, n'ejo bundi hari benshi bashimwe ku mugaragaro. Iyo baza kuba benshi kurushaho, abatutsi ntibaba barapfuye bageze kuri miliyoni. Icyo nacyo kikaba ari ikintu cyiza iriya filimi yerekanye, kikaba gifasha rwose no mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Ikindi rero nanone berekanye yuko abantu bahungaga bagana aho FPR yari imaze gufata, FPR nayo irwana ihagarika jenoside. Radita Huka Odette na Shoreje byari kuba byiza yakomeza tubura ku FPR nayo yakataga imitwe yabayihungiragaho byari ku nsimisha, ariko n'ibitekerezo byanjye ariko ntabwo ariko yabivuga. Harabambwira bati icyo kigano kiri he, wenda nzagishyira kuri YouTube ya Radita Huka kuko ni kirekire murabyumva imbo n'imvano, ni ikigano kirekire ntabwo nagikoresha mu kiganiro gutya cyose ngo nanjye nkore ikiganiro. Nutwo duce mba nazanye kugira ngo mbereke ikintu cyo kwishyura
arakivuga ariko ntagaragaza ko ariko byari meze ati ni igice cy'abatowe cy'abantu bicyuye bivuze yuko mu bandi 1200 bahari batanze ubuhamya cyangwa benshi babivuga leta y'agatsiko itabagagaze ku gakano bavuga ko ntacyo bicyuye kandi nanone nka Thomas nakoresheje hano muri amajwi mwabyumvise yabigarutse ati usibye ko batubwiye ati uteri ya Sabena muzishyura wenda yakihe nta ubizi kubera iki kwishyura muri hoteli bijya ku mutwe wa Rusese Bagina kuruta ahubwo kureba Rusese Bagina we yakoraga ikirore yari iyihe kuko yagiye abyivugira ati ntabwo njye warokoye abantu cyewe nari umukozi nakoze ibyo nshoboye nk'umuntu kugira ngo rwane ku muntu wari uri mu kaga umuntu wari uri mu karengane ibyo kuvuga ngo njye narokoye abantu umva ngo njye ndi gihangange narokoye abantu bari bashatse kwicwa mbahagararaho ndabadefanda ariko yavuga ati cyewe nakoraga akazi uko nshoboye ntabara abantu ni byo ngibyo rero kaga ashaka kumva yuko niwe wenyine watabaye abanyarwanda nta wundi abandi bose byabananiye akabatabara wenyine Nkurikiyinka Jean Marie umaze kumva Odeta washaka kumuvugaho nyiramirimo arimo arakoreshwa cyane muri iminsi na Makuza twabigarutse muri iminsi ariko nagira ngo numve none icyo utekereza kuri Odeta ni inshuti magara y'umuryango ni inshuti magara yanyu muri famiye hari ibyo nagiye numva ku ruhande wenda niba ntacyo bihungabanya watubwira aba ni abantu bari bashyigikiye banakunze sinema ku ikubitiro banayishimye banashimye ubutwari bwa Rusese Bagina biza guhinduka nyuma iby'umudari bamugeneye turaza kubigarukaho kuko atigeze ajya kuwufata ibyo nabyo twajya tubyumva no muri ibigano bigarukamo abantu bavuga bati yarakwiye guhabwa umudari cyangwa yatinye kuza kuwufata ariko nagira ngo ku by'umwihariko wenda uvuge kuri Odeta nyiramirimo ko numvaga ushaka guhita umujyaho ijambo ni ryanyu ahangaha Serge ahangaha hari ikiganiro cyiza cyane ariko kugira ngo mbisobanurire abanyarwanda bya hotel de Mille bya hotel Rwanda abatayizi ya filime harimo ibibazo by'urusobe hano kuko kugira ngo wenda se nubicurika kubyo nari nateguye bya nyiramirimo nyiramirimo muri iyi minsi ari gukoreshwa nawe yahuye n'ihungabana nk'umuryango kuko muri mikorine biri yari mu kuvuga ubu ngubu kuko njye nashakaga kuvuga cyane kuri audio yavuze ejo bundi ariko ndayivugaho aho yavuze ati ibyo yavuze nibyo nungu basa n'usubiyemo ariko abihubanga nariye ryahuye igihe ari directeur de cabinet muri ministeri niba ari interieur baje kugera iriya filime ikimara gusohoka ndababwira n'insiriri iriya filime ibyago yateje n'uriya mudari ndavugaho kugira ngo ducunguze uburyo igihe mwete buriya ari igihe bari bari mu nama ya guverinoma Kagame aramuhamagara aramubwira ati tubwira ububi bwa Rusese Bagina uzi wowe nyiramirimo aratangira ahaguruka avuga ukuntu Rusese Bagina ari igisambo ari amagambo yose ari imbwa ari ibintu nk'ibyo ngibyo byitangira 15 Kagame aramubwira mu nama ya guverinoma ibyo ni ibintu bizwi aramubwira ati ceceka wa mugore we kuko umuntu mwahanye igihango abakuru bazi guhana igihango icyo ari cyo bari muri mirikorini ibyo ni ibintu byabaye uri kuvuga amagambo nk'ayo mwarahanye igihango njyewe tutahanye igihango tutandukanye ayo wavuga akubwira ngo ishuri igihumbi kuva uwo munsi nibwo yatangiye guhura n'ikibazo cy'ihubanga noneho rero muti Rusesa Bagina yapfuye iki na leta ya FPR nk'uko nyiramirimo yavugaga iriya filime muzayikurikira ivuga koko iby'abahutu bakoreye abatutsi ariko none bijya kurangira yerekana abasirikare ba FPR niho insiriri y'urwango rwa Rusesa Bagina na FPR yaturutse cyane none bijya kurangira yerekana abasirikare ba FPR binjira mu gihugu Jean Marie ntabwo nkumva sinzi akabazo ugize Jean Marie umurongo wawe ntabwo umeze neza amajwi yawe ntabwo tuyakira wareba niba wagira icyo ukemura muri studio ku ruhande rwawe kuri telefone yawe pardon none tukaba twakomeza
Munyangane gato mu gihe nkikemura ikibazo cy'amajwi kuri mu murongo wa telefone wa Jamari, tugaruka hangana none ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda. Ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda nabwo habaye ikibazo. Ndizera yuko munyumva neza, ndakeka mugenzi wanjye afite ikibazo ku murongo wa telefone ku mubyangane mu kanya, ndarongera garuke. Ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda, Musoni Protein we wabajijwe, ntabwo nibuka neza icyo gihe yari ministre, ariko sinibuka, ntabwo nigeze numva audio neza ngo menye ngo yari ministre w'iki, niyo yari ministre wa interior cyangwa iki. Musoni Protein niwe wagaragutse nyine ku kintu cya Rusesabagina avuga ati nta butwari bwe, kuko ati we yari afite umutekano ntiyahigwaga, atabamuganaga. Ntabwo twavuga ko ari intwari ngo niba ikora igikorwa kandi harimo risk yuko yagisiga mu buzima. Reka twumve hano Musoni Protein, wenda ndagaruka kwa Nkurikiyinka mu kanya ndebe niba umurongo wabo. Uretse ibyo ngibyo byasomeye mu gitabo ikiriya gikorwa cyo muri Mille Collines, yarakwiye kugishimirwa kuko bambwiye ko hari n'umudari mwari mwamugeni ariko ntiyaza kufata. Ibyo simbizi, reka koko bigaragara ko ari ibyo yakoze byiza. Nubwo nakubwiye hari ubwo intwari ubundi navuga ngo bariya bantu bari mu kaga, ngiye kubatabara nishaka mbizibe. Ndetse nk'uriya mukecuru wumvise akavuga ati nkashaka ibishyimbo nkabarunda hejuru nkahura nka bintu nk'ibyo, azi ngo nawe yapfa ariko akarenga akabikora. Bitandukanye no kuvuga ngo hari umuntu bamuhungiyeho, niyo bavuga ngo tugiye kubica uwe ntacyo yagiye gukora, ariko nanone ukaba wamushimiye nyine nkaho avuga ati natangaga amafaranga kugira ngo batabica, nagiraga ibi n'ibi n'ibi. Ubu ni ministre Musoni Protein nyine wumva ati Rusesabagina ntabwo ari muri kadere yo kwicwa cyangwa yahigwaga, iby'ubutwari bwe ntabwo we byemera. Mu gihe ntarabona mugenzi wanjye Nkurikiyinka ku murongo wa telefone, munyihanganire ndebe akabazo yagize. Reka mbe nakiriye Zefa n'Ibyiringiro. Byiringiro, uradukurikiye muri iki kiganiro, nagira ngo numve niba ari icyo ushaka kutwungura cyangwa utwunganira ku byo twaganiriye. Ikaze muri Sezara Ditahuka. Murakoze ndi suje nabo muri kumwe. Sinzi niba hari ikibazo wabajije, giri kupye ni ku Ndabwo ntabwo ndumva nanjye amajwi arimo arakata, ntagenda neza, haraho ngira nka kubura, ariko ndi muri studio, ndimo nakora ikiganiro. Sinzi niba munyumva neza. Ndimo ndakumva rimwe na rimwe ariko bikikupa, ni nk'uko uriya muri kumwe nawe yabuze Jamari. Donc harimo ikibazo cya tekinike muri iyi ntuza, cyangwa se ntabwo linye zimeze neza. Urakoze, wari umpaye ijambo ngo ngire icyo mvuga. Ya mu by'ukuri ndafite nk'utuntu tubiri cyangwa dutatu nashaka kuvuga. Biriya bintu barimo bavuga kuri Rusesabagina ngo arimo barashaka kumwemeza yuko ngo yanyereye akagwamo akagera i Kigali, indege yamuzanye niyo muri kompanyi ziriya ndege za Kagame, kandi inzira yanyuze irazwi. Iyo ndege ntabwo mpamya yuko ariyo Rusesabagina yari yagiyemo ageze i Dubai, ahubwo niyo yajemo avuye i Dubai agera i Kigali. Rusesabagina yinjiye mu ndege zo kwa Kagame, yo kwa Kagame, azi neza yuko itamujyana kwa Kagame. Ibyo bintu ntabwo mubona yuko harimo itekinika, ntabwo mubona yuko iyo ndege yavuye mu Bugereki aho isanzwe iba ije kureba Rusesabagina muri Dubai, ikamuvana Dubai ikamuzana i Kigali, ikava i Kigali igasubira i Athens. Iyo nzira Rusesabagina yavuga yuko yagiye i Dubai azi iyariyo, iyo ndege yari azi iyari
iyariyo iyo ndege yagiyemo ajya i Dubai nta roturu yayo ihari barayibona Yiringiro nyemerera usibye ko indege nayo ijya mu Bugereki ariko ntabwo ari muri zira za kagahubwo nayo nihiba kuko nubu nakubwira biri twakomeje gucukumbura ntabwo iri muri zira za kaga usibye ko nayo iba mu Bugereki yego yewe navuze za kaga kubera ko iyo ndege iri muri kompanyi iza kaga zibamo ni ukuvuga ngo barafitanye ni meme kompanyi mu by'ukuri Kagame niyo kompanyi naho bahuri batandukanye ku buryo yakoresha iyo ariyo yose muri business ashaka gukora nuko ntabwo iyo kompanyi yaje gutwara usezo bagina ntabwo itandukanye na ntuza nta isitaliye ni ntuza ya Kagame icyo nashaka kuvuga kandi Rusesabagina ashobora kuba yaragiye i Dubai afite biye arero tu yaba yarajyanye n'iyo ndege icya kabiri no ajya Dubai yagiye mu ndege komersiyale yari private jet wenda yo kumujyana ahandi wenda nk'uko wenda tubitekereza ariko ntabwo turamenya position ye kandi ntabwo dushaka kujya kwimajina aho yaragiye ndashaka kukubwira ko private jet imuvana i Dubai direct Kigali iyo Rusesabagina niyo yafashe niyo yaguze niyo yaharinze abishaka azi neza aho agiye ibyo ngibyo bazabirebe ikindi nashaka kuvuga ntako nabasabaga gukora analyse vraiment analyse zivanyemo nuza amarangamutima murebe biriya bintu birimo bikorerwa i Kigali byose ni demay irimo ibikora ibifabrika ntabwo ari uko ntuza makuza avuga biriya ari uko abyemera nuko abwirizwa kubivuga niba Rusesabagina yemeye kuvuga ngo yarizanye ntabwo ari uko mu by'ukuri yemera ko yizanye ahubwo nuko yabwirijwe kubivuga ntabwo mwe kureba ibyo Makuza avuga Makuza barabimutamika ngo abivuge ahubwo muzarebe neza nawe ashobora kuzaba ariwe uyitwa ugatuza none se icyo mvuga ngo murebe muvanemo amarangamutima ibiriya bintu byo muri Mille Collines bimariye iki ubucamanza buriho bukora kuri Rusesabagina uyu munsi ikintu babizanamo nk'iki aho rero niho ruzingiye byiringiro ubaye nk'ukomoza nyine kubitekereza bifite kuko ibuka uriya muyobozi wabo uri muri ibuka Naftali niba nibuka yishakiye yavuze yuko noneho ari umwanya w'uko abarescape nabo babyoza Rusesabagina ubwambuzi yabakoreye ibyo biri mu binyamakuru byagiye bibyandika mu minsi ishize ntabwo ari byo bamufatiye rero urumva ko barimo baprepara barimo bamanipira barimo bakora intuza fabrication y'ikintu kitigeze gishkorerwa intuza donc ntabwo ari Rusesabagina ntabwo yagombye kuba afatirwa ibintu byo muri Mille Collines hanyuma natwe ngo tujyeho tubiganireho tubidiskwiteho turebe ibyo bavugisha kanaka niba bavugisha kanaka ibi ngibi na Rusesabagina ubwe barabimuvugisha na Sankara barabimuvugishije arabyemera na bande na Kitito Mihigo barabimuvugishije arabyemera yemera yuko yakoze amakosa ahubwo n'iki byose ibyo bintu ni tekinike z'i Kigali kandi izo tekinike yewe nibaza yuko tutagomba kuzijyamo ngo zitubiteho igihe nk'uko bashaka ko tujyanamo ikindi mvuga nuko ibintu barimo bavuga Rusesabagina ngo yigize ibiki amantuza nehero n'ibiki byose Rusesabagina yarabashubije kandi ibyo yabashubije nagombaga kubyumva ko ari uko nguko yanditse igitabo
yise the ordinary man umuntu usanzwe ntabwo Rusesa Bagina yigeze yigira hero ntabwo yigeze yigira ibyo barimo mvuga yandikiye igitabo ubwe nicyo uwo bagombaga kureba ko we yabikoze como an ordinary man ibisigaye ushaka kujyaho nibyo guha intuza n'icyuho mushaka guha bariya bashaka kumugira ibyo tubivemo kuko turimo turafasha uriya kandi ari Rusesa Bagina aribo bagongesha murakoze cyane Serge urakoze cyane Byiringiro ndemeranywa nawe ariko iyo ducecetse ku bintu nk'ibi nyine n'abantu bashaka kubigenderaho reba arafashwe aho kugira ngo bavuge bati yafashwe ate cyangwa mamushimutse bate bati kwanza yigize niwe muntu wagiye yita ko yarokoye abantu hari abantu bafite ubuhamya nabo bagomba kubuvuga reka ngaruke kwa Nkurikiyinka turacyari kumwe ndagusubiza ijambo noneho muri iyi saha turimo ya gatatu tugende turebe ibitekerezo byo batwandikiye n'abadutelefonnye ndabaye ijambo mu kanya urakoze cyane Byiringiro ko turacyari kumwe Nkurikiyinka umurongo wa telefone nabonye usa nk'ugutenguha kandi hari n'abanyandikiye bambwira bati urebe neza niba atari nawe wenda ariko numvaga ntakumva kandi urimo kutubwira ibintu bikomeye ngira ngo tubanze dukemure kino kibazo cy'umurongo wa telefone sinzi niba munyumva neza ngaha niba munyumva mwambwira ndakumva neza nagize ikibazo cy'amatelefone maze gukoresha ntangaha ariko ubungubu turi kumvikana turumvikana neza ahanga wavugaga kuri nyiramirimo ushaka kutubwira ku bya nyiramirimo ijambo niryanyu naringeze kuri nyiramirimo aho naringeze aho bavugaga yuko ngo kujya nyiramirimo numvaga naringiye kubirangiza gatoya ahubwo twari turi mu kuvuga naringeze aho icyo Rusesa Bagina yapfuye na FPR abanyarwanda ndagira ngo mbishyire ku mugaragaro babimenye bo filime iriya hoteli yenda kurangira yerekana abantu bose bakora attention kugira ngo babone ko ibyo mbabwira ari ukuri yerekana ingabo za FPR zinjira mu gihugu zica abaturage icyo kintu rero nicyo bapfuye kuko bari abanyiramirimo bose naho nyiramirimo yasubiye i Kigali imaze gusohoka bamukubitishyi kuko yari ayikurikiraga buri gihe bamubwira kuki wemeye ko ibi bintu bisohoka Kagame azi kwica ariko agashaka no guhisha usibye ko guhishira byarangiye icyo ni kimwe nagira ngo mbwire abanyarwanda mbabwire ko mu byo bapfuye iriya filimi irangira parti ya nyuma ya konkrizio we yari kugira ibibazo ariko si icyo kibazo cyonyine bapfuye nacyo biriya wavuze by'umudari nk'uko Stefano Mushimire avuze ko mu gitabo Rusesa Bagina yiyandikiye nta na hamwe yigeze yigira igitangaza cyangwa yivuge ko ari umuntu udasanzwe aho yigeze avuga ko ari umuntu udasanzwe ahubwo muribuka burugumestre wo hariya bita muri Kigali ngari nawe bahamagaye bari bamuhamagaranye we na Rusesa Bagina bagira ngo babahe umudari w'ishimwe ariko Rusesa Bagina yamana senga yemera imirimo yayituranye gasani ijwi ryamubujije kujya Kigali yamaze gukatisha tiki ibyo tubivuganeho tujye abanyarwanda bajye bamenya ukuri wa mu burugumestre we yagiye kuri stade regionale bamuhaye umudari awucyuye niyo awugejeje mu rugo bamwiciye mu nzira muzabikurikirane ibyo mbabwira ni ukuri ibyo rero na Rusesa Bagina bari bamutegeye aho ngaho baramubura bamaze iminsi bamuhiga rero ibyo nagira ngo mvuge kuri nyiramasunyira watwibutsa hari mu we mwaka kuko ibyo bibaye bishya kuri njye ntabwo narizi ko uwo musaza bahita bamwe burugumestre wa nikomine sinzi abakumva raditahuka bari mu bitubwiye babibutwibutse ariko ugombe kuba ari muri 98 cyangwa 99 gutyo barabahamagaye bajya kubaha umudari yawuherewe uwo mu burugumestre kuri stade regionale ntabwo uwo mudari yawugejeje iwe ibyo bintu byumvikane barabikubwira n'amateka azabitubwira so noneho rero kuri nyiramirimo deta yewe interview ejo bundi yatanze ndakora narize nk'umuryango nk'umunyamuryango nongere nkora narize nk'uko n'ubundi nsanzwe nyikora kuri radiyo itahuka ibi ni bya bindi byutwaye icyumu rya shebuja ashyiraho n'agakeregeshwa mbi
nyiramirimbo diskure ejo bundi yavuze icyo yavuze yaravuze ngo nanezerewe cyane yumvise ko Rusesabagina yafashwe ariko iyo wumvise amarangamutima ye n'uburyo yabivugaga afite igihunga yavuze ko nk'uko mukanya bavugaga ko harimo n'ubu mbere yavugaga ko Rusesabagina yamwohereje imodoka ari kuri 27 z'ukwa kane eza n'umuryango we bongera gushaka kandi byumvikaneho Rusesabagina aba ku ngoma ya Kayibanda n'iya Habyarimana n'iya Kagame nta mwene wacu n'umwe yigeze aba umusirikare abana bagiye kumuzana abasirikare bagiye kumuzana n'abajandarume bafataga amafaranga bahembwaga amafaranga subuntu n'abandi benshi bahageze nzi ko ariko byage ntabwo yakoraga mu mufuka we none se icyumba cya hoteli bari barimo abari hoteli muri Corine mbere y'intambara icyo cyumba ku munsi cyarihwaga amadolari 150 none se ayo madolari 400 bavuga Rusesabagina yariye ko yavuze ko nyiramirimo ubwe yanivugiye yuko ayo mafaranga yagiye kuri konti ya Sabena ubusambo bwa Rusesabagina n'ubuhe dukurikije n'ibyo Kamilini Thomas yavuze ubusambo bwa Rusesabagina n'ubuhe ahubwo kukizi vuba vuba ayiganye kandi ngo harirwa mwibuke indirimbo ya Kizito Mihigo aravuga ngo harira nyir'ubukorewemo ngo ariko nyir'ubuteruranywe na kebo ntajya avuga abatutsi barenganye hataka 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 nyir'ubukorewemo ariko nyir'ubuteruranywe na kebo burya ntavuga abantu bari bafite amamiliyoni uretse ayo madolari 400 akubesha muri hoteli nk'uko nawe yavuze ukwezi kose n'umuryango w'abantu 20 bangaye usibye ugiye kubara ngo bari batunzwe n'amafaranga yabo Jean Marie hano ngo uwo burgomestre ni burgomestre wa komine Giti niba ari byo barimo kunyandikira sinibuka neza komine yari ariko yageze mu rugo ntago mbizi ntabwo ngira ngo mbikonfirme ko ejo nzagushakira amakuru neza ariko ntiyageze mu rugo twakomeza none icyo nshaka kuvuga usibye Yezu watubuye amazi n'imigati Galilaya akagaburira agahindura amazi divayi undi muntu wafata amadolari 400 akayatungisha abantu 100 baba mu cyumba cya hoteli kiriho amadolari 150 tuzi n'abandi bantu babakene nyakujya bagiyemo abo babonye barishye amafaranga angahe ntabwo tumwite intwari abanyarwanda nibo bazabigena ubutwari bwe nk'uko n'abandi bari babigenye ariko bagapfa kwe yavuze ububi bwabo abanyarwanda nibo bagena nawe niko avuga ntabwo yakoze ategereje igihembo icyo nahereye umukanya mvuga iyo ubwo busambo bavuga iyo abanyarwanda nibura 10,000 baba baragize ubusambo kubwa Rusesabagina n'ubugome ngubwe ntabwo amaraso yamenetse mu Rwanda bayaramenetse icyo tucyumvikaneho none se ko biyemerera yuko araho bavuga ngo yabahaye amazi yo muri piscine kwa amazi yari yabuze akagira amahirwe agatanga amafaranga nta mwana we yatumaga nta musirika we yatumaga bakajya kuyavoma bakayamena muri piscine n'umugore we n'abana be bari barimo barayanywaga banyarwanda kazi kuki inda yacu igeza aho gutegeka ubwonko bwacu twahindukije tukareba ubu muntu aba yakoresheje kugira ngo agere ku gikorwa yakoze ni Imana yamukoresheje ariko bose bakijije bangahe ubusabo bakijije babagejeje babarimbago ibyo tubireke ntabwo aribyo byatubizinduye akunarengacishijemo nk'umwanaliste kuri radita nk'uko nsanzwe ariko noneho nk'umuryango ndagira ngo mbabwire ngo abanyarwanda dukwiye guhumuka tukareka ibyo turimo tugafata ikibi tukacyita ikibi tugafata se kibi tukamwita se kibi nk'umuryango ndagira ngo mbabwire ko ntabwo twita Rusesabagina intwari abanyarwanda nibo bazayimwita Kagame uwo nguwo nawe ubu ngubu iyo Rusesabagina yemera akajya i Kigali Kagame aba yaramwishe yaranyuze akamuhindura intwari ariko akajya avuga turiya muntu yarafashije abanyarwanda ubu niko wabavuga ariko akamuga karuta gaturo icyo nicyo kintu cya mbere ngira ngo mbabwire akamuga karuta gaturo
biriya bintu ni ibintu byo guhimba no gufitira nyiramirimo ibyo yavuze ejo bundi yarabishimangiye yavuze akamuri ku mutima avuga ko nayo mafaranga yatanze liquid yishyuwe muri societe ya Sabel none se ko uzeza abagenzi ari igisambo kuki atahereye kuri nyiramirimo ngo arya ayo mafaranga ye ko bari n'amacuti rwose naba ni amacuti pe bahanye igihango n'ibintu n'umuryango uzi kuko bahamagaye imiryango muri mirikorine umwe abwira undi ati nshobora gupfa uzanderere uzansimbure nimba narapfuye babisezeranaho ikindi nanone cyerekana ubumuntu bwa Rusesabagina ibya Hotel de Mirikorine hari abantu batari bari abantu bajyanywe bwa mbere bakagarukira hepfo muri Sopecha Rusesabagina yari yanze kujyana n'iyo kontenja ya mbere impamvu ni iyihe mujye mumenya ibintu bariya bagasasira n'abanyiramirimo baramuhamagaye baramubwira bati ngwino tujyane ukizo amagara yawe n'abana bawe undi arababwira kuko hari abandi kugenda icyiciro cya mbere arababwira tese niho kumwana byaturutse kugira ngo mubimenye ndavugira umuryango kugira ngo kumwana mubimenye aho byaturutse n'abandi bantu bari bifashije bose bari bicaye hamwe kumwana byaturutse hehe byaturutseho Rusesa bagenda yababwiye ati ko shimye mba njyanye nawe mwebwe mukaba muvuye muri aya menyo ya rubamba aba baturage rwimbi muvuga bababoye nkuko nyiramirimo yavugaga bo barasigara ari abandi nibwo bamubwiye bati noneho aho tugiye ntabwo tuzi uwo kuzasigara ariko twebwe dushobora kurokoka noneho reka tunywane nihagira n'agasigara kawe ko mu muryango tuzagira gute tuzakitura ineza batugiriye ntabwo ari bagasasira bari bahari bose n'abariya bamuco bapfuye n'abandi nabo bari mu kuvuga bamakuza bose bari muri iyo seremoni bose barahoberana Rusesabagina asigara ahagazaho asigarana n'ababuye nibwo babakubise noneho babandi bageze kuri Sopecha barongera baragaruka ubuntu burenze ubwo nuzuzi ko yari azi ko agiye guherekezwa na Minwari kamugeza muri zone ya FPR kuki yabyanze akemera gusigarana nabo baboye bavuga n'abari baje ubu muntu burenze ubwo nuguhe ntabwo ndi gutinda ibi ni amarangamutima hahandi ngo isitari yigeze kure ibi bintu tuvuga ni ukuri kwambaye ubusa abo baboye ubahamagaye nk'uko Kamilindi Thomas yabivugaga none se niba batararigishije Kamilindi Thomas wari umunyamakuru w'umukoresponda n'ubundi wa Rwanda Amerika undi wundi bagombaga kurihisha nindi muri rubanda aruta ko yarutaga benshi ikintu nshaka kukubwira biriya bintu ndabivuga noneho umwuka wazamutse mumbabarire abanyumva ariko hari igihe amarangamutima arenga ibiriho ukavuga uko wumva ibintu Rusesabagina we yarababwiye ati ufite icyo afite nakizane twingure none se yibuka abasirikare bari baje kubica icyabavanye aho ngaho ntibabice ese ko bavuga ko ari umugome bamwe bakavuga ngo bakanavuga bagatinyuka bakavuga ngo hari nabo yasohoraga batubwira umuntu n'umwe nibura wabarinjiye muri hoteli nibura umwe agasohoka akagenda none bamwe kamwica ese iyo bibaza kuba byarabaye ubu baba bamuvuga ibingane umva mureke sekiri tuyite sekiri icyiza tukite icyiza ntabwo ari twebwe dutanga imidari twebwe dutanga hari abashinzwe imidari abanyarwanda mudufashe icyo tubasaba ni umuryango mudufashe ijwi rya buri wese risakare hose kugira ngo ibikorwa by'umuntu umuntu n'utari Rusesabagina ntabwo mvugira Rusesabagina aka kanya wenyine n'undi wese uri mu kaga kugira ngo abanyarwanda bahaguke bamuvugire aho ari urengana ariko nuko kurengana tumenye ngo uyu muntu aho kumugerekaho iki twamurengana cyangwa tugasijwe ryacu ntabwo turi abacamanza imanza ntabwo zicirwa kuri radiyo ariko nibura amajwi yacu avuga uko ibintu byagenze umukara tuwita umukara umutuku tuwita umutuku umweru tuwita umweru umwicanyi dutinyuka Kagame atinyuka avuga ngo Rusesabagina ibiganza byo byuzuye amaraso banyarwanda banyarwandakazi turagana he ahubwo tuve mu muheno tugaragaza ukuri kwacu kandi ukuri kuzatsinda Serije urakoze ariko ntabwo kubuza kumbaza ikindi kibazo wumva ushaka kumbaza urakoze cyane nk'uko nyine nabibabwiye
turaguma kuri ingingo metro usagara nyanganire irangingo bicamaza tuzayigaruka wejo ko nta mwanya uhagije ahubwo ndatanga ijambo kubadukurikiye hano abenshi bati bajye banyana iki bitekerezo abenshi bakagaruka bavuga bati ni Sebushumba wagiti ariko no Sebushumba aracyariho ndabifite muri audio ahubwo nuko nyine byanciye mu matwi ndimo gutegura ikiganiro uyu muntu uyu uhuko wabivugaga nyine wahawe umudari burgomestre namwumvise ariko sinibuka abandi bati uyu yambwiye ati Serge ati ndakeka ati yitwa munyanganire ati ni burgomestre wa commune Rushashi wa Rushashi nziko yishwe FPL yarabarashe niba nibuka neza nta ni kwenye ndikiye umugore we yahungiye Jamari alicho rufuze oya na mbeze yombi urakoze cyane uyambwiye ati no muri Rushashi yambwiye ko yi FPL yamwishe mbifite muri audio nababwiye imvo n'imvano mbafite anga nzayigarura wenda kugira ngo yumve byose bikubiyemo hari byinshi twazungukira muri imvo n'imvano hari cyo nabuvugaho kuko aravuga ngo yaha umwanya president wa Republika akazampa umudani kuba akazampa umudazi ibyo ndumva umuntu simbizi niba no kuvuga abantu ba Mirikorine kuvuga umudari kuvuga abantu ba Mirikorine iyo kintu ubutumwa nabuvugaho cyane cyane iyo bigeze ku bantu ba Mirikorine icyishimisha ni kimwe gusa iyo nta muntu nakijije iyo nafashije abantu gusa icyishimisha ni kimwe gusa nuko Mirikorine ariho hantu honyine hari abantu benshi b'inzego zose kandi bazwi cyane bari barimwo abanyabwenge b'ingeri zose abantu b'abacuruzi bahambaye mu nzego zo hejuru abanyapolitike bazwi kuko muri Mirikorine abasoda bacirwa bavugaga yuko aribo bica barahagendaga cyane interahamwe zarahagendaga cyane kuba abo bantu barahagenze bakanyura kenshi kandi ntibagira umuntu bahica kandi bikaza kugaragara ko aribo ajya gusa naho ariho nyine cyangwa hamwe muri hake cyane hatagize umuntu ugira icyaba nicyo cyonyine gusa ushimira Imana uwo ni Paul Rusesabagina mwaka 2006 ku maka nyine za Hotel Rwanda ira sinema bamwe bati Serge ushobora kuba wenda murimo kuvuga witwa Munyandamutsa yishwe avuye gufata umudari nk'uko nyine comrade Jamari Nkurikinka bivugaga Munyandamutsa rero ni uwo muri Rushatsi cyangwa ndakeka ari uwaho rwose Jamari ndakeka ari Munyandamutsa nkuko arimo kubinyandikira ariko nubwo wenda naba twibiye twazabikosora mu kiganiro cyacu cy'ejo ndabona benshi rwose binyandikira yitwa Vincent Munyandamutsa Rushashi ubwinshi bwanyu nizera ko burya kugira ngo mbivuge neza gatoya umunsi bamuhareho umudari uwo muntu nawe Rusesabagina yari guhabwa umudari bamutumiye we nibyo nakubwijwe rimuvugiramo yanga yari yamaze no kugurana tiki yanga kujyayo nawe bari bamuteguye guhita bamwica uwo munsi komeza ikiganiro urakoze nta kindi mvuga kuri ibi gusa nagira ngo nshimangire iri teknika ureba imbaraga arimo gushyiramo nkuko byiringira byibaza gati nyamuneka mwa voiding impamvu arimo kudevia ifatwa ya Rusesabagina ariko ikibazo nuko itangazamakuru riko rikora wumva irimo kuvuga ukabivuga nawe ku gihe nyacyo kugira ngo turebere hamwe intumbero y'impamvu barimo kuzana ubutwari bwa Rusesabagina babutesha agaciro cyangwa na nyiri ubwite arabyibwiye ati nta muntu nakijije ati ngiye nakoze akazi kanjye kandi iyi nama ajwi ye uko byiringira bishimange mu gitabo yiyandikiye ndagira ngo tugumanga twakira ibitekerezo by'abatwandikiye cyangwa abadukurikiye muri iminota dusigaranye irangingo ya kare nayo babwiye umwaka w'ubucamanza tuzayigaruka wejo ko ni ingingo ndende tutabasha kubona umwanya uhagije reka mere kwa Alexi sinzi niba munyumva nagira ngo mbaye ijambo kuri iyi ngingo irebana na n'ikibazo cya Paul Rusesabagina comrade Alexi niba munyumva ikaze muri sosiyete ditabuka Hallo bwana Serge muranyumva turabumva neza ndagushuhuje iminsi myinshi shuhuje n'abatumira abatumire bawe mu by'ukuri nange ikintu ngira ngo nongereho mu bintu bya Rusesabagina hari ibintu tudakwiriye kwicara dukomeza
gufocusinga ariko nanone tutagomba no kubivugaho kubera ko ushobora kwibaza ibi bintu byose barimo bazana kuri Rusesa bagina kuki ibintu bategereje ngo bize bigere aho bamufata kuki ibintu byose bitasohotse buriya abantu turabizi twabonye byinshi ushobora no kugaragaza byinshi twabonye uriya mudamu Odete Nyiramirimo ntabwo twaza ngo tubivugire hano ariko ibye na Rusesa bagina birazwi ntabwo ari ibanga cyane ikabije ariko si nibyo kugira ngo nze ngo mbivugire hano kubera ko ibyo ntabwo ari cyo kibaje uyu munsi ikintu kibabaje kuri Rusesa bagina n'ubuzima bwe ni ingorane arimo kandi binagaragaza mu by'ukuri twebwe icyo tugomba gukora ni pressure tugomba gukomeza gukora kugira ngo buriya butegetsi bukomeze bwishyire hanze bwishyire ku mugaragaro ububi bwabo so nkaba nanibaza impamvu kuki iteka umuntu bageze mu maboko bamera kuriya usanga babuze hirya icyo gufata n'icyo kureka cyangwa umuntu wese bageze mu maboko aza akemera ibyo bamurega n'ibiki byose ibyo nibyo bigarukaho Maitre Ignace yasobanuye kubera ko ikintu kigaragara ni kiriya ni igihugu kitubahiriza ikiremwa muntu uburenganzira bw'ikiremwa muntu rwose icyo kintu hariya ni zero niyo mpamvu rero nkatwe turi hano hanze turiho turavuga hano hanze dukomeza gukora ibishoboka byose dufatanye n'amahanga kubera ko kaga mu by'ukuri kaga ntabwo atinya abanyarwanda kaga atinya amahanga ibyo byaragaragaye niba mutagiye kure mwakwibuka ku mudamu wa komurede wacu umuyobozi wacu Rukundo uko byagenze batangiye bavuga bwa mbere basohora rwose ko batamufite batamuzi uwo muntu ariko biza kurangira kubera ya pressure y'amahanga biza kurangira bagaragaje bamurebara namurekura aragenda so na Rusesa bagina rero cyane cyane umuryango we na groupe yabo bakoranaga nibumva ibintu byose birimo biva hariya Kigali niyo Rusesa bagina ahaguruka akavuga ngo nibavuge nibagiye gute bagomba guhaguruka bakerekana kuko hariya ni igihugu umuntu aho ageze uwo ari we wese akontrolwa kubera ibibi bimukorerwa mu maso aho umuntu ahaguruka akavuga ngo n'inyoni zanshinja mu by'ukuri azi uko inyoni zitavuga zitagira gute ubwo urumva ahantu abaje agezwa amakosa barayakoze niremere n'amakosa yabo ariko kuko kugeza uyu munsi ikintu kigaragara nuko bamaze kugaragaza virtues zitandukanye nibyo by'uwo bafashe izo rero ni ikintu kwanza kigaragaza ko urubanza rurimo ikibazo wenda abacamanza icyo gihe abanyamategeko bazasobanura neza ibintu kundusha ariko ikintu kigaragara ni iterabwoba ryabo birirwa bita abantu iterabwoba bavuga ngo Rusesa bagina bamushinja ahubwo nibo barifite icyo ni ikintu rwose kigaragara ku mugaragaro iterabwoba nibo barifite iterabwoba bitira RNC nibo banyatsa nibo bakora iryo terabwoba ryose twe ntabyo dufite cyo rero ikintu nsaba abantu bahagurutse bakomeje kurwana ku buzima bwa Rusesa bagina ndetse n'umuntu uwo ari we wese kubera ko nitwirindira ibintu byo kuvuga ngo baze baturangaze bavuge abo bashinja Rusesa bagina ya Hotel Rwanda sinzi ibiki n'ibiki ibyo nibigende biri ku rundi ruhande ubu uyu munsi turareba ni igiki gikenewe igikenewe no kugira ngo dutabare ubuzima bw'umunyarwanda mugenzi wacu nta kindi bwana Serge urakoze cyane nicyo nagira ngo nongereho urakoze cyane Comrade Alex ubivuze neza ndakeka neza tuzakomeza mu bindi biganiro tureba uruhare rw'abanyarwanda twakora iki twebwe ku ruhande rwacu nzi neza ko ari imiryango itandukanye irimo gukora ibishoboka byose usibye iyi ekipe y'abavoka barimo gukora ibyabo ariko natwe abanyarwanda tugomba kuba mobilize hari byo wenda dusabwa ariko tuzabigaruka wenda mu kiganiro cyacu cy'ejo reka tutere intambwe duha abandi ijambo ariko uko ubivuze niko bimeze n'ubuzima bwa Rusesa bagina muri priority magingo aya byakorwa iki warutanze urugero rwiza ku gihe cya Rukundo Foster Rukundo agatsiko kati ntawe dufite
ariko pressure ya international ibihugu ubwongereza bamaze kuvuga ati muramufite byagenze bite byarangiye bamurekuye bati uzagaruka kwitaba byarangiye kuri ya nyine urakoze cyane ku murongo wa telefone kanakire mugenzi wacu niba ari Teo sinzi nayo mwebwe ariko hari nimero mbona aho ngai wanye niba munyumvije muri ryanyu ni jewe bwana Serge sore nabo ntago bibenyeriye wenda enda bakoze mukomeye munanyumva turakumva neza ikaze mu kiganiro ya murakoze simvuga menshi kuko babisobanuye kuryo buhagije ikindi nyamushimi metosagara kuko yabisobanuye ku buryo bwumvikana ariko ranajya mu bibazo nka tumwe cyangwa bitatu iri pepe rya Rusesa bagira ndagira ngo ryongere ryereke abanyarwanda amahanga n'abanyarwanda guverinoma y'igihugu uko iteye ariko guverinoma ifite legitimiti kandi biyubaha nta kuntu bashobora gukora statement eshatu zitandukanye mu gihe cy'icyumweru birabyerekana ko ubutegetsi buhari bujana janda udafite gahunda icya kabiri kiremereye ni imivuge n'imyitwarire y'umuperezida witwara ku buryo wenda nta wundi uko bisobanura aho yinjira mu bugenzacyaha ubushinjacyaha n'ubucamanza nyirizina akandi agafata ijambo akajya ku maradiyo akajya kubivuga utomo cyangwa ifite ibihugu birimo demokarasi iyo umuntu umuyobozi akoze ikosa nka ririya aregura kuko aba yishe amategeko ariko mu Rwanda ntacyo bibabwiye ikindi rero hari akantu mukomeza kuvuga ngo ntumva kandi ndemera kuvuga ngo azahabwa ahabwe ubutabera buhabwe nande na kariya gatsiko nabo bantu bamushinja ibyaha aho wa mugani ishitani yuzuye amaraso ku biganza ishinja umuntu undi ngo mufite amaraso ari amaraso ari ku biganza amaraso ntabwo butabera buhari icyo mbona cya mbere gihe kiremereye ni iki ni gute umuntu ashimutwa agatwarwa mu gihugu bakaba barimo bataninga lawundi bajya kuri filime bajya gute bakantugeje mutego nk'abatugwa butakomye kugwamo uyu munsi ibyo tureba si ibya hoteli Rwanda ibyo tureba ni ibintu bibiri icya mbere nuko u Rwanda rwishe amategeko mpuzamahanga rugashimuta umuntu urenganze bw'ikiremwamuntu uvuga ibitagenda agatwarwa mu gihugu twakagombye kuba gupfukasinga kuri icyo cyaha tukayishakira ibyangombwa kugira ngo u Rwanda ruyishinjwe icya kabiri iyo bamfata uyu mugenzi wanjye yiyongeye bivuze neza aravuga ati mu byaha Rusesa barega Rusesa agena afatiwe hoteli Rwanda ndirimo n'ibindi bamurega ni gute baza ibyo bintu bya hoteli Rwanda bakaba bagiye kuza ngo niba ari abarokotse n'iki ibyo oredi mu mategeko byaje kwicuba umuntu ntacyaha afite bamurega ntacyaha afite barimo barashaka gushakisha ibirego n'ibyo aho bitari rero twebwe twiga mu mutego w'amagambo y'abanyiramirimo bamakuza wa mugani babona n'ibiryo bo n'abagabo turebe tuvuga singe bene n'ugusha kujijisha opinion international kugira ngo bareke gukomeza gutunga amaso aho amategeko yishwe natinze rero ndanyanya nongere sare umuryango rero bose bagina mwijyanye jambo n'umushinga kwaje kuri radio bagomeze barwane bakomeye inyenzi inkotanyi zitinya urusaku ni abanyabwoba zitinya amategeko zitinya amagambo ntabwo uteka mwerekane aho bise amategeko mwashyire kuri table international bazava ku izima biriya ni intimidation international ni icyaha ndengakamere ku isi yose cy'iterabwoba rero twagombye gushyira hamwe twese nka opozisiyo n'abandi bantu bari hanze bakunda ukuri kwerekana ko iriya leta ihari ariyo leta y'iterabwoba
yagombye kugera kuri abantu batera ngo ko nitera ubwo kuri itego urenza mahanga ukarenga inyanja ngari ukajya mu za Dubai kwiyo abantu kabone uburyo wakwiba Serge ayabona ara makira muzunga narara barakwiyo mayera ariko bakuje n'ubusu kuvuga rero umuntu yarabeshwe ngo yisanga Kigali ikindi nati ntabwo nacyo bihinze ahandi kuko siga amagambo uyu akavuga ibintu akavuga ibi bakazana abandi bagashinja ibi bashinja ibi ibyo byose mbivuze we no mu buryo butari cyo abantu bararwana n'umutima bari mu cyaha icy'ingenzi ntibatubangaze abantu bakomeze bashinga umutima ku mategeko bayerekane kandi bakomeze bavugiriza induru nta kundi bimeze igisambo kiva kivuze induru cyarekura nakoze bwana Serge kano kanyamumaye urakoze cyane Comrade Theo ugize neza priority ni ugutabariza Rusesabagina kugira ngo abantu babe mobilize nk'uko birimo gukorwa ariko ntabwo twakwirengagiza ibindi kuko burya iyo propaganda zije ari nyinshi mukazireka akenshi ziba arizo zisigaye narrative ivugwa ibi rero murabona ko aribyo birimo gukorwa mu Rwanda kuvuga uko bashimuse Rusesabagina ntabwo babiha agaciro ahubwo bajya kuvuga ibyo yakoze muri Hotel Rwanda reka tubigaruke rero tubereke ko mu bantu 1200 barokokeye muri Mirikorine nubwo haba ari abantu 120 bishyuye nubwo hari abantu 200 bishyuye abandi 1000 bavuga ko ntacyo bishyuye kandi bashima icyo Rusesabagina yakoze ntabwo ari umuntu umwe ariwe wahindura narrative ntabwo ari nyiramirimo ntabwo ari makuza ntabwo ari uyu uyu mugabo njya mbona mu bibiri yitwa ngo iki simbizi njya mbona nawe byaramucanze arara kuri radita ukananga hirya no hino erega icy'ingenzi ni ubuzima bw'umuntu ibindi byakozwe abishye amafaranga bakishyura n'amwe zikabica ntawe bihuriye icy'ingenzi ni igikorwa cy'umuntu cyabaye kandi nawe arabyivugira mbaha yudi yabyivugira ati njye nta muntu nakije nakoze ibyo nshoboye ikindi se tuvuga ni iki yanga reka nakire bagenzi bacu babiri hano tuze tugana ku musozo tugana iminota 20 hano hari nimero irangizwa na 7108 7108 ikaze mu kiganiro cy'abadi tawuka urakoze cyane ndumva uri mu rusaku rwinshi reka nakire Comrade Felicien ikaze mu kiganiro ebwana Serge mwiriwe uyo neza ndagushimiye kuba umpaye ijambo ndasuhuza umutumirwa wawe Jean-Marie ndetse nanamwihanganisha mu muryango wa Rusesabagina aka kaga bahuye nako ndetse n'abandi bose numvishe kuri radita ukandabasuhuza Byiringiro na Theo na Inyasi namwumvishe icyo ngira ngo mvuge nanjye ndagira ngo nsindagira aho ngaho iba ugiye nubwo hari mu ngorane ugiye muri hoteli niyo baba kwishyuje ukishyura ukagenda ukabona ahantu ukinga umusaya ndetse n'Imana igatuma urokokera aho ngaho ikibazo cyaba kiri he nta kibazo cyaba gihari ahubwo ikibazo ahantu kiri ariko Felicien ubaye nk'uko mu kintu cyiza ntibigutangaze ejo nibatubwira ko na hotel Rusesabagina arimo Kigali we yikodeshereje wayibukingiye kuko abantu mu gatsiko baratekinika ku rwego rwo hejuru abantu bagomba kubyumva Comrade Felicien ariko burya hari igi witegereza uvuga ngo uratekinika ibintu ahubwo ukarushaho kwiyerekana n'abagutekereza gukundi bakakubona mu buryo butandukanye ibintu rero aka gatsiko gakorera abanyarwanda cyane cyane Serge singiye kubabeshya ibi bije ku ngoma ya FPR ni nayo mpamvu njya mvuga nti twumvishe ingoma z'abami yenda twe tutari turiho twumva Repubulika ya mbere nayo sinari ndiho ya kabiri ya Habyarimana narayibonye ariko nta leta nimwe tuzigera tugira mbi imeze nk'iyi ngiyi ya FPR yaba mbere azabayeho mbere yayo n'izizayisimbura ntabwo abanyarwanda bazigera bagira leta mbi imeze nk'iyi ngiyi irimo aba bantu bo muri FPR icyo nshatse kuvuga mwitegereze Kagame yirirwaga bunga isi yose abarwanyaga ubutegetsi bari hafi y'u Rwanda ariko akaga nk'aka ngaka ntabwo twigeze duhura na n'umukuru w'igihugu arabyivugira ati nabo bakiriho nigemba haye nkaho ariwe mana wabaremye watava amaraso rero icyo navuga nk'uko numvaga abantu bavuga ngo tugomba gutabaza twaratabaje bihagije turataka akatwica tugataka akadushimuta ahubwo abanyarwanda bagombye kwicara bakavuga bati tugeze ku iherezo reka tugire icyo dukora kugira ngo ibi bintu bihinduke
kuvuga ngo amahanga amahanga azabibona nyine dutake babibone ariko ntago ari bo bazafata ya mbere ngo badukure mu kaga turimo. Nge nongera mbisubiramo ibitubaho tubigiramo uruhare, umunyarwanda uzaryama akagarama akavuga ko nta ruhare abigiramo azaba abeshye. Twese turebye mu cyerekezo kimwe tukavuga tuti ibintu bikorerwa abanyarwanda, reka buri wese akore icyo ashoboye, nundi akore icyo ashoboye, duhuze imbaraga tugende dukubite karagatsiko kave mu nzira, ntabwo byatunanira. Nigeze gutanga urugero, muzitegereze murebe imbogo ukuntu ziba zingana zateraniye ahantu, hakaza akantu k'akanyamaswa kangana urwara nka kanyiramuha kakazihumanganya zikagenda zikagwirirana zikiruha mu mazi zikakubita imikingo zikagira zite, murebe ukuntu zingana. Ubuse abanyarwanda natwe tugiye kuzamera nk'uko nguko koko, kare akanyiramuhari kari hariya kaduciyemo igikuba, abari mu Rwanda byararangiye, abari hanze twese, ibi rero barimo gukora byo gushimuta abantu biriya n'iterabwoba ryo kugira ngo batere abanyarwanda ubwoba baceceke noneho agatsiko gakomeze gakore amarorerwa gakora. Njyewe navuga nti ibi ngibi bashatse bavuga bati igihe kirageze ko bagomba gutega amatwi abanyarwanda bakumva icyifuzo cyabo. Karasira niwe wasubiye muri ya ndirimbo y'abanyarwanda ngo aho kwica gitera wici kibimutera, batwaye Sankara, batwaye na ba majoro Nkubana n'abandi benshi cyane. Ariko nubundi ntago Serije wigeze uceceka ugende ujye mu cyumba wikingirana ucece kunanirwe kuvuga ibyo uvuga cyangwa unanirwe kwanonsa ibyo ubona. Uyu munsi ni ikibazo gikomeye cyane bunyarwanda, munyarwandakazi, ubona ibi bintu genda wicare mu nzi wawe utekereze icyo ugomba gukora. Naho ibyo kuvuga ngo abandi ngo nimukore ibintu ngo nitubibona tuzabikigikira, abo babikora nta muntu wafashe ikiraka ko agomba kubikora mu nyungu zawe. Igihugu cyacu nikigira amahoro buri munyarwanda wese azabigiramo inyungu, umuryango we uzabigiramo inyungu, n'uwibeshya ko nta nyungu yenda yabigiramo aba yibeshye. Igihugu twese tugifiteho uruhare, n'ushaka uzarorere kujyayo, ariko nuba wagize uruhare kugira ngo abantu barengana barenganurwe, kugira ngo abantu bagire uburenganzira bwo kwikira bakizana, icyo cyonyine n'Imana izakigushimira. Uyu munsi rero ngicyo navuga, bibaye kuri Rusesabagina, ejo bizaba kuri njyewe, bizaba no ku wundi wose. Ariko ikibabaje ni uko umuntu iyo bitaramugeraho yumva ko ari nk'ibisanzwe, bati buriya Rusesabagina ze politike yaceceka n'ibyari kububaho, hari n'abandi bibaho. Ahubwo ikibabaza ni uko iyo bikubayeho wumva ko abantu ngo nyamuneka ngo nimuze duhaguruke, kandi igihe byari ku bandi wumvaga ari nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero nasaba Abanyarwanda ko igihe kigeze ko buri muntu wese aterura akabuye ke, agaterura akatafari ke, twese tugahuriza hamwe tugakuraho ingoma y'igitugu, ingoma y'igisuti igomba kuvaho. Ibyo yakora byose revolution zigira ibitambo, niyo hapfa abantu bangana iki abazasigara iyi leta bazayikuraho. Kandi ndakeka ko atari kera twamaze kugera kuri rwa rukuta nta handi tugisunikira. Ariko biteye isoni n'agahinda kumva bagomba gukoresha ikintu nk'iki ngiki bagashimuta abantu, bakajya gushimuta abantu mu bihugu bya kure, bagashimuta abantu ahantu hose. Muravuga ibi bya Rusesabagina, hari uwitwa Ntirugira Ibambe Jean Chrysostome, yari inshuti yanjye ndamuzi, washimutiwe i Nairobi muri Kenya, yaragiye nta n'uzi n'amaherezo ye. Ikintu kinababaje, umudamu we yari amaze iminsi yitabye Imana, asigaranye n'abana batoya b'imfubyi na se baba baramutwaye. Ibi bintu biteye isoni n'agahinda, munyarwanda, munyarwandakazi, udashobora guterwa umujinya cyangwa ngo uterwe intimba n'agahinda n'ibi bintu leta y'u Rwanda ikora. Ugira icyo ukora ubwo nawe uba ufite ikibazo. Rero ntizimbye mu magambo Serije, ndagushimira uburyo ukomeza gutabariza abanyarwanda, ndetse ibyo ukora bifite ishingiro, kuko iyo mubona abantu banonsa ibyo bakora mu kanya bagahindura bakazana kamu kandi kanya bagahindura, biriya byose ni ibimenyetso byerekana ubugome bwabo n'ibyo bakorera abanyarwanda, kandi n'isi yose imaze kubimenya. Rero ndangiza bwana Serije, igiti kiganje amarumbo, igiti kinini cyakuriye ahantu hariho abantu bashobora gutekereza ngo kiriya giti ngo kugira ngo gihirime yenda ngo bizasaba imbaga y'abantu bose, hari iyo ugica ku ruhande ukagenda ugikata umuzi, hakaza akayaga gake kakakirindimura. Iyo mizi y'urwo ruti rero rwaganje ahantu, umaze igihe uyikata, ugenda uyikata wenyine, ugenda ukata umuzi, igihe cyo kurindimuka cya giti kirageze. Igihe ni iki ngiki, ndagushimiye bwana Serije, kandi nkomeza gushimira ibikorwa mukomeza gukora, ndetse n'ababigira muhari.
urakoze cyane Comrade Felicien, nanjye reka ngushimire kuko nagusanze warantanze muri iyi mpinduramatwara, kandi ibyo ukora rwose ndabishima. Abantu benshi bari bakwiye no kurebera uburyo umuntu yitanga mu bushobozi bucya bafite. Urumwe rero navuga ko nasanze watangira uru rugamba, nza ntera mu kirege nk'icyanyu. Urakoze cyane kunshimira. Reka nakire Byiringiro, none nawe arangize ku mantere yetuwe twasoza. Byiringiro, nigeze kuguha ijambo ariko ndi gushaka Nkurikiyinka, ariko sinzi wenda niba wari warangije uko wabyumvaga. Nagira ngo ngaruke aha ngaha nyuma nguhe ijambo nawe, wewe watanga igitekerezo cyawe gisoza. None duhe umutumire wacu dufite kuri mugoroba, dusoze ikiganiro tuzakomeza ejo. Ariko mbere yuko tubikora, ijambo ryanyu. Urakoze Serge, urakoze ariko reka mbanze nshimire nshimire bamaze kuvuga mu kanya, cyane cyane uyurangije Felesiani, ariko na Theo uri muri iyo bibari. Yewe, ubutumwa bwanjye icyo nashaka kuvuga, ndashaka guha ubutumwa Jean Marie, kuko ikibazo turiho mu by'ukuri ni ikibazo cy'umuryango we, kandi nitujya kuvuga byinshi bimwe na bimwe bitandukanye biri kure y'ibyo umuryango we ureba directement, turaba tuvanga. Reka mvuge nziga ndamuha ubutumwa yuko mu by'ukuri igihangayikishije Leta y'i Kigali kuri Rusesabagina n'ukuntu bamufashe mu buryo butemewe n'amategeko, bituma atagombaga no kuburanishwa kubera ibyo ngibyo. Ntabwo ngiye muri Hotel Rwanda n'ibijyana nayo n'ibice byose, ahubwo ubwoba bafite bw'ukuntu bamufashe bakaba bashaka kuba ari byo barenzaho uruhuko. Ahubwo Jean Marie, ndagira ngo ibintu umunyamategeko yatubwiye hano, ongereho n'ibyo Theo yavuze amaze kuvuga mu kanya, yanavuga nti mushoboye kwandika, sinzi wari uwamwandikiye muri High Commissioner, hai komisiyo muri human rights, ariko numvise ko ambasaderi wa Amerika mu Rwanda afite ijisho kuri kiriya kibazo, nawe urebye ugakusanya ibintu umunyamategeko yamaze kutubwira hano uko bimeze, ugasobanura ukuntu indege yavuye Dubai ivuye Atene ikajya Kigali ntabwo ariyo Rusesabagina yari yahayarinze, ahubwo uwayihayarinze bamushaka bakamubona. Itike ya Rusesabagina iva Kigali ijya ahandi hose ntayo bashobora kubona, kandi ntiyari agiye Kigali kugira ngo azagumeyo. Ibintu kumufata iyo ndege na itinerari yayo yerekana nanuza na connection ifitanye na Kigali na birerekana yuko ari ibintu Kigali yahimbye yakoze yubatse, hanyuma ikabitura kuri Rusesabagina, Rusesabagina akagwa muri Ntuza. Noneho rero ntabwo byaba ari ibya mbere bibaye gutyo, ndagira ngo n'abanyamahanga bose bariya bashyigikiye Rusesabagina bariya bakoze ibishoboka byose kugira ngo amahanga abe mobilize, bamenye yuko biriya bakoreye Rusesabagina ntabwo ari ubwa mbere. Sankara yarabikorewe n'uyu Felicien amaze kuvuga yarabikorewe, n'aba bandi bavanywe muri Uganda barabikorewe.
Donc ni ibintu ikigari ihora ikora ariko nibije hanze nibigaragare nibyumvikane nimenye bayere na munyakazi wavuye mu Rwanda wavuye hano muri Amerika babigiyemo ku buryo yagiye sisteme yose itaramenya baramwiba baramujyana nukuvuga ngo ibyo biriya bintu byo gushimuta Kagame nako Kigali ibifitemo inuza experience yarabikoze kandi yari yarabigambiriye nanuza na General Kabarebe yarabivuze yuko ashobora kwicwa byarashobokaga noneho na Kagame yemeye yuko na Padiri ashobora kuza kuriya ni ukuvuga ngo ntabwo Kagame ntabwo Padiri bizi Padiri Dahimana ashobora gukanguka agatekereza ko yageze I Kigali nuko I Kigali ishobora gutekereza ikamuvana aho ari ikamuzana I Kigali nkuko yabikoreye Rusesabagina ibyo niba byandike babihe hanze bariye ambasade ya Amerika mu Kigali bahagarike biriya bintu byo kubeshya bari mu bakorera Rusesabagina byihutirwa murakoze cyane kandi mugejeje ryiza urakoze cyane byiringira ngo ushimire tuzakomeza ejo no gushimangira ko ubutegetsi bwa Kaga n'ubutegetsi bwa mercenaire n'ubutegetsi bushimuta tumaze imyaka 26 ubutegetsi akagatsibwa gashimuta abantu n'aba mercenaire tudiringa nabo inyeshyamba zitarava mu ishyamba zifite state zifite igihugu ariko ziracyitwara kinyeshyamba ibi ni ibintu bibabaje cyane kumva uwitwa ngo umukuru w'igihugu ajya hariya ngo twara bikoze ariko se wamugane ko yatuye ko yatwishe aba bazungu bigeze bakora iki icyo tugomba gukora rero advocacy ni ugukomeza tureba ahangaye cyari giye gukorwa kugira ngo Rusesabagina arekurwe komerede rusanga navuze ati ntakwiye no kuburanira mu Rwanda ni nayo mpamvu nkuko bitubwiye ntibifuza yuko itima babuka igere Kigali mbere yuko bamubookinga cyangwa bivuga ngo bagiye kuba mufunze iminsi 30 nkurikiye inka reka tusoreze ahangaha ngushimire hari byo nari nababwiye twari kuganira ko tutabashe kuganira bitewe n'ingingo iremereye twari kugaruka kuri inama y'ubucamanza itaba inama umwaka utangiza ubucamanza kagatagaragayemo ahubwo yagiye kwigaragarira ari kumwe na Agnes Kalibata ndetse na n'umuyobozi wo muri iriya rugaga cyangwa iriya cheya ya irebana babyita ngo iki ngo ni babyita sinzi munyangane gato mbireba none nabyanditse ni biriya birebana na Go Green cyangwa Revolution irebana nibirebana byitwa ngo African Green Revolution Forum umuyobozi wayo rero cheya wayo na Agnes Kalibata nibo kaga yakiri uyu munsi ntiyakwitabira gutangiza inama iriya nama cyangwa uriya muhango wo gutangiza umwaka w'ubucamanza 2021 abenshi babyibajeho tuzabigana ko mu kiganiro cyacu cy'ejo reka ngaruka kwa Nkurikinka ng'umwanya ubutumwa afitira abateze amakino kiganiro ariko tubwirira umuryango ko tuzakora ibishoboka byose natwe inyuma tutayireka gutya tuzajya duhora tubigarukaho igihe cyose muzumva hari ubutumwa mushaka gutanga wanyaka ijambo ukaza ukabivuga abanyarwanda bakamenya aho muhagaze nuko mubitekereza turakomeza gukurikira ibikorwa n'iyi timu yanyu mu rwego rw'amategeko aba bavuka bagera kuri 7 mufite ku ruhande rw'umuryango icyo mwifuza tuzakora cyangwa twabafasha kugira ngo abanyarwanda babimenye amaradiyo yacu ariteguye kugira ngo duvane namwe Jean Marie Nkurikinka wakoze kuba twabanye rero ubutumwa soreza kuri mugoroba umwanya n'uyu ya murakoze cyane mbere yo kugira icyo mvuga ndagira ngo shimire Stephanie shimire Alex shimire Rusagara shimire na Tofire n'abandi na Feresiani kuvuga intervention zabo nziza batanze ariko ngira ngo mbamare impungenge mbabwire ngo niba ikiganiro twatangiranye ibyo bavuga impungenge bafite turazibaza nk'umuryango ndetse ni nabyo mukanya nahereyeho mvuga nti uyu munsi turavuga ku buzima ntabwo ushaka kwinjira mu mategeko none igituma twavuze kuri Hotel Rwanda barayivuga ariko bamenyereye ibya Kigali bo bazi ko kiriya cyaha bavuga ari terorisme bashinjwa bari mu gushaka gutera ikibuye kugira ngo abanyarwanda babe bahugiye kuri Hotel Rwanda ariko jyewe nabivuze 90 seconds nabyo nigeze kuvuga nti utwaye icumu rya shebuja kirahagakerenyeshwa ke
hirya narisobanuye kuri jyewe mu by'ukuri ntabwo bwari ubutumwa bw'umuryango. Ubutumwa bw'umuryango kwari ukubashimira no kubabwira ngo twifatanije namwe, tubabwira ngo icyo tugezeho icyo ari cyo cyose tuzajya tukibabwira bitabujijwe n'uko namwe tubasaba inkunga ikomeye nk'uko muha muyitanga hirya no hino. Tubasaba kugira ngo namwe cyadufasha haba mu banyamategeko bacu, ufite imeri Serge na telefone zabo ndumva muzikenera turabiguha byose uzakenera kugira ibyo abafasha, ariko ni confidentiel ibyo ngibyo byo. Hari ikipe bibanza gucamo yo muri Hotel Rwanda, nibo ugomba kugira ngo ujye kuvugana nabo banyamategeko cyangwa n'abandi bantu bashatse kuvugana nabo bagomba guca kuri Keti sekretari wa Hotel Rwanda Fondation Sefabagina. Ibyo bintu tugomba kubyumvikanaho gutyo, ariko natwe bitabujije yuko Serija nushaka kumpamagara ushaka kugira ikibazo cyangwa n'undi woreza baza cy'umuryango ndahari, n'undi munyarwanda uzi wubaka ashaka ko tugirana iki kiganiro nashaka kuvugana n'undi wo mu muryango nawe tuzabiganira nk'umuryango mubahe cyangwa se bice ku munyamategeko wacu abanyamategeko bacu. Ariko icyo ngira ngo mbizeze ngo Nyirarunyonga yabonye abagabo birukananye impongo ngo abwira abagore babo, arababwira ati nimushaka n'umusegare mwaritse agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, nidufatanya namwe natwe ukuri kuzajya ahagaragara kandi muzadufasha gutsinda izi ngorane turimo twese dufatanije. Nicyo narangiza nenda gusorezaho mbashimira kandi mbizeza yuko nirinze kwinjira mu by'amategeko nongere misubiremo, kuko mu byo twaganiriye n'ikipe yacu ibyo bifite abazajya babisubizaho, ariko ibyo Rusagara yavuze byose turabyubaha turabizi, nirinze kubyinjiramo. Naho n'abandi nabo bavugaga bati icyo tureba ntabwo ari Hotel Rwanda, icyo tureba ni terorizmu mu Rwanda rushinjwa yakoze turabizi, ariko nirinze kubyinjiramo. Ahubwo icyo nasobanuye mukanya nasobanuraga yuko ndi gusobanura kiriya cya Hotel Rwanda ni ikibuye, abari kukivuga ntabwo aribo tugamije. Uyu munsi natandikiriye mbivugaho ku kiganiro cy'ubutaha, tuzinjira mu bindi ubuzima kugira ngo mubyumve. Umubyeyi wacu ntabwo yari yabasha kuvugana n'umuryango we kugeza uyu munsi, nanone nta munyamategeko afite. Ibyo David bavuga ni ibihimbano, ni tekinika, nuko bimeze. Murakoze mwese murote Imana. Urakoze cyane Jean-Marie Nkurikiyinka, ngushimire ku rwego rwo kuba wabonetse uyu munsi, nshimire na famille Rusesabagina, twongeye tubafate mu mugongo, madame Rusesabagina n'abana, mukomeze mwihangane. Ubufasha bwose mushaka kuri community y'abanyarwanda muzabubona, kandi turi hano ku nyungu z'umuryango nyarwanda w'abanyarwanda. Ibindi byose tuzabyitwaramo neza, kandi icyo tuzi ko nuko dushaka kubona Rusesabagina ari muzima atari muri bya kangurukote, ari hano tuganira tubwira uko byamugendekeye. Naha rero ngira ngo dusoreze nshuti bakunze baraditahuka, murana ryana kubagiye kuryama, mugire umunsi mwiza kome kubyuka. Ibiganiro byacu bizakomeza ejo, tuzagaruka tuganira, mukomeze mudukurikire. Nongere mbabwira ni kubakurikira kuri raditahuka YouTube, turacyafite cya kibazo, ariko ikiganiro cyahita kiboneka mu kanya ubwo kirangiye, tuhita tubishyiraho ku buryo mugikurikira kuri audience itabasha kudukurikira wenda kuri YouTube yindi nkoresha by'agateganyo ya Serge Ndayizeye. Murana ryana kubagiye kuryama, umunsi mwiza kurimo kubyuka. Tuzakomeze ejo, nzi ko tuzadufite andi makuru atandukanye, hari abanyamategeko nagiye mvugana nabo, wenda tuzagarukana nabo ejo tureba muri rigo cyangwa mu mategeko uko bimeze. Mese Rusaka tuzaba turi kumwe nawe ejo tureba kuri inama y'ubucamanza, ariko n'iki kibazo cya Rusesabagina ni priorite cyane cyane, tugomba kugihoraho buri munsi kugira ngo kaga dakomeza kugitesha agaciro. Tumukubitishe ibimenyetso, tumukubitishe evidence zihari, tumusabe kumurekura. Abakora petition bazikore, abahamagara State Department babikore, abavoka bakora akazi kabo, natwe dukora akazi kacu. Murana ryana ko bagiye kuryama, umunsi mwiza Serge Ndayizeye, turabakunda, murabantu bagaciro na hejo. Ndimbonye twaninga bakwanga ngo kongera kugahindura kinyi biganiro, nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari. No, yeah, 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 y
ndavangura nimucho twigombo turikera kuba nidutete igitugu no kwitanyize nibiriye mitemene nkurukira mwigabana bazo zikomye nambara ubumwe naje